Amazina yanjye njyewe nitwa Kimenyi Medi, nkaba ndi umukozi wo ku rwibutso rwa Jenoside rwa Gisozi. Nkaba nagira ngo mbashimire kuba mwitabiriye ubutumire bw'ikiganiro tugiye kugirana cyerekeranye n'ubuhamya bwanyu. Nagira ngo mutangire mutubwira amazina yanyu, ay'ababyeyi, igihe mwavukiye, icyo mukuru ubu ngubu, ndetse n'abo mubana nabo. Murakoze namwe. Nitwa Mukaruhuga Beata, ariko abantu benshi banze ku izina rya Mama Lambert, hari ndi bubasobanurire nyuma impamvu. Data ni Gakwaya Eliezeri, mama ni Mukakimenyi Maria. Ubu ngubu icyo nkora mu muryango wa Gikristu witwa Soles Ministries, umuryango ufasha abapfakazi n'imfubyi za Jenoside, ariko na nyuma haziyeho abandi tubona nabo bakwiye ihumure. Ni umuryango uhumuriza n'abandi bantu babana n'ubwandu bwa SIDA. Niho nkora ubu nk'umujyanama, ndi umukansela. Soles yarampumurije, nanjye nari mpungabanye, maze guhumurizwa ubu ndahumuriza abandi. Mwatubwira igihe mwavukiye. Navutse ku itariki 28 z'ukwa 12 muri 1952, ariko urumva hari hasigaye iminsi itatu ngo umwaka urangire. Hanyuma bajya kunyandikisha bandika muri 1953. Ubwo ni ukuvuga ko wavutse muri 1952. 28 z'ukwa 12 52. Watubwira aho wavukiye n'aho wari utuye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Navukiye ahantu bita i Nyagatovu muri komine, mu cyahoze ari komine Masango. Ubwo Jenoside yabaye ndi i Nyanza muri sekiteri ya Remera, niho nari ntuye. Nyanza yo mu majyepfo? Ni Nyanza yo mu majyepfo, bakunze kwita Nyanza ya Butare, niho na Jenoside yabaye ndi. Watubwira muri make ingaruka Jenoside yagize ku muryango wawe muri rusange no kuri wowe by'umwihariko. Jenoside ya habaye ingaruka umuntu atanabo n'uko avuga. Iyo tuhageze aha ngaho umuntu agira emosiyo, kuko data na mama bari bariho barapfa. Umugabo wanjye twari tubanye neza cyane, umugabo mwiza, baramwica. Abana barabica, bica abana batanu bakuru, barimo inkumi, barimo nta muvandimwe n'umwe nasigaranye. Uko twavukanaga n'igi uriho, bamarume, bamasenge, inshuti, nakubwira ngo ingaruka se, ingaruka ni ndende cyane. Kubura abantu icyarimwe, si n'abantu gusa, n'ibintu, amazu barashenye. Nari ntunze cyane, uzi ko mu majyepfo hari i Nyanza habaga inka, Abadage badufashaga kuzorora, hari proje bitaga PAP, dufite inka za kijyambere, barazirya. Mbese umuntu asigara iheruheru. Ingaruka rero zabaye mbi, ingaruka zabaye ihahamuka, ihungabana, ingaruka zabaye ubwihebe, ingaruka zabaye ubukene, kuko twatangiriye kuri zeru. Uretse ko Imana yaturinze ngo two gupfira gushira, yagiye ituba bugufi, n'ubu turacyariho. Watubwira muri rusange ubuzima bw'umuryango wawe mbere ya Jenoside, icyo ababyeyi bakoraga, umubare w'abavandimwe, abana n'abandi bantu babaga mu rugo, n'icyo bakoraga icyo gihe. Hari famiye mvukamo. Papa yari umusaza wakoze kuri leteri ya Nyabisindu, ariko icyo gihe Jenoside iba yari muri pansiyo. Yarakuze na mama, bari bene babasaza nyine bameze neza, b'inka baroroga.
kunywa amazi nayanyuye nyuma ya Jenoside si ukubabeshya nta yaranatubwira ngo ntazagira umwana we unywa amazi aduhaye umurage w'amata tubikora tuzi ko nta muntu unywa amazi ari amata cyangwa se imitobe habaga ibintu byinshi cyane n'ubiyo mbivuze tavuga ngo nta umenye amasaziro koko bose rero twagiye tugira ibihe bibi nta kindi tuzira ari ubwo bwoko nta rindi kosa twaregwaga ari ubwo bwoko ku buryo na papa bamwica bamuciyemo kabiri bakavuga ngo reka bareba ko atava amaraso ava amata kuko bari bazi ku rugo rwacu bari amata bamuciyemo kabiri bamujugunya muri uriya mugezi wa Nyabarongo komine Masango yahanaga urubibi na Gikongoro igahanira urubibi na Kibuye hagati hakanyuramo uwo mugezi wa Nyabarongo naho rero bashiriye n'ibi byo gushyingura abantu benshi bacu baroshywe muri uwo mugezi wa Nyabarongo kubw'umugabo wanjye rero famiye y'umugabo wanjye databukwe n'amabukwe bari bakiriho banabiciye hari iwacu imasango bahoraga iteka ari abantu bitabira kuko ni ukubera ko begereye Kibuye hariya za Kivumyange bakegera ku Gikongoro babyitabiraga vuba bo barahunga databukwe n'amabukwe na muramukazi wanjye n'umwana we baguye hari iwacu nabo bari abantu bifashije databukwe yari umwarimu ariko nawe yari ageze muri pansiyo umugabo rero umugabo yari directeur nta n'uwari ukibuka izina rye bavugaga kwa directeur ubwo twari twarabyaranye mu rugo twabanaga twari abantu abana banjye bari umunani na mubyara wanjye wahabaga witwa Gururiyoza ubaba mu Bwongereza yakutse umutima w'ibyo yabonye aravuga ngo reka abanze yiyakire gato ya hanyuma hari n'abakozi bamwe baragiraga inka abandi nanjye nari umwarimu kazi nari maze imyaka 24 nigisha abenshi n'abazi ba Charlotte twarigishanyije nigishaga CZM ntegurira secondaire ku kizamini cya leta tukahagirira ibyago cyane biriya bintu byitwa equilibre ugasanga abana b'abahanga batsinzwe si no gutsindwa babangiye basigaye mu by'ukuri rero icyo wambazaga ayo mpageze ngira numva mpinda n'umushyitsi bantu barapfa sigara nyine nari mfite uruhinja rw'umwaka umwe Rambere uwo niwe nari mpetse niyo mpamvu ndetse nyuma ya Jenoside ubundi data nyitabe yata yatubwiraga yuko yaravuze ngo nduhiriwe kuko navutse mu bihe bya Noheli na Bonane noneho aravuga ngo ni mu minsi mikuru Beata umuntu uhiriwe umuntu w'umugisha Jenoside irangiye Beata utagira umugabo Beata utagira ababyeyi bari mwise Beata abana bashize Beata utafite shinge na rugero usigaranye zero nta Beata nuko abo twari kumwe w'unyise Beata nkamurakarira cyane nka sina namwitabe nuko kugeza ubwo rero bize kunyita mama Rambere Rambere kubw'uwo mwana noneho bikanshimisha kuko navugaga basi Rambere ararokotse nanjye ndarokotse ngumye kwitwa umubyeyi mupfe kuvuga mama Rambere ko twari turokotse mu buryo bw'igitangaza basi kunyita mama Rambere nzajya nibuka Imana iturinze tukanyura mu mihoro tukanyura ni ibintu by'akaga nituza kugera mu gihe cya Jenoside ndakubwiye ibintu nahuye nabyo ariko muri make twari famiye zifashije twari famiye zifite amasambu manini tugahinga tukorora twebwe tukanagerekaho ko dukora nta kibazo twari dufite namba ahubwo twafashaga n'abandi no muri abo banyiciye abana harimo umwe twarihiraga Minerval watubwiraga ama telefone yawe Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la maison
papa na mama ese watubwira amazina yabo naye abavandimwe wari ufite bari bangahe amazina yabo nayahe aha hantu rero iyo mpageze bintera ikiniga nkananirwa no kuvuga yenda ndi bugende mbivuga nyuma papa na mama nababwiye uko bitwaga nababwiye icyo bakoraga abavandimwe nabo bari bakuze bucura bwacu yari nta mwana utari wubatse twese twari twarubatse hari warutuye ku buhanda nababwiye ko nakomokaga muri Masango hari abacuruzaga kwiga bari barabibimye kubera umututsi kugira ngo yige byane nanjye ubwanjye kugira ngo nige byabaye ikibazo nabaga uwa mbere ababikira barumirwa nkagira amanota menshi noneho muri examen national ngira 87 umupadiri witwaga Descanseni w'umuzungu aravuga ati uyu mwana uko byagenda kose ntabwo bishoboka ariga aragomba kwiga niga ntonjya secondaire ntyo byari imana yankunze kera ngewe njya mbyibuka nkavuga kugira ngo umuzungu angirire impuhwe kandi byari bikomeye n'ukuri ntabwo mwewe muri bato ibi ibintu byabaye hariya dushime imana yahinduye amateka watubwiye ko umutwari wawe yari diregiteri niko bamwitaga icyo gihe ese ubundi amazina ye Rucyahana Placide Hari Olivier hari na Rambere. Rambere ni wari umuhererezi. Twari gukomeza kubyara hari ko twari tukiri bato kandi twumva dufite ubushobozi bwo kurera n'uwari kugira 12 na 10 twari twumvaga dufite ubushobozi. Kuko abo abana bose bari mu ishuri nta kereka Rambere na Olivier. Watubwira ibintu wibuka byarangaga imibereho y'umuryango wawe icyo gihe mbere ya Jenoside ko byerekeye iki imibereho yarangaga umuryango wawe uko mwari mubayeho icyambere na mbere twari dufite umuryango twari abakristo nicyo cyaranga umuryango cyane nibuka ntabwo twashoboraga kujya kuryama tudasenze kandi ngo abantu umugisha yagendaga akora ku kimenyetso nyine agenda bone nui nabo bakamubwira bone nui papa icyo kintu kijya kinyica iyo nkibutse nuko umuryango wa Gikristo rwose dukunda Imana niyo wasibaga misa ari ku cyumweru yarababaraga akavuga ati uratinya ukurye utagiye gusenga kubera ko nari umukozi kenshi hari icyumweru navugaga ngo uyu munsi ndakora isuku uyu munsi ndaca abana bato inzara mbese nanjye biriranwe nanjye aho kwiriranwa n'umukozi gusa nuko hakaba ubwo nasibye akantonganya ntiyashoboraga gusiba misa ntabwo byashobokaga hari nubwo yakoraga nka tour eshatu ajyana abana kuri moto ye akabagezayo akagaruka agatwara abandi gutyo icyo nicyo kintu n'abana bari abakristo ikindi cyarangaga umuryango wanjye twabyaraga abana b'abahanga abana banjye bari abahanga hari n'uwo babajije ageze muri secondaire baramubwira ngo yize secondaire ni primaire hehe kuko yabaga uwa mbere n'amanota menshi cyane akavuga ngo azaba dogiteri uwo witwa Claudette bakaba ba mbere bari abahanga ikindi rero twakundaga n'abantu ni ukuri n'ubu iyo mpuye n'abatugiriye nabi birabababaza cyane rero iyo ntekereje hari undi mwana wari watangiye witwa Germain yari umuhanga cyane yiga hariya kwihanika weho urahazi akahora azana ibihembo ese kuki utareka abandi ngo nabo bahembwe
abantu banjye barabahanga cyane birangira bishwe twabanaga neza n'abandi twabyaranaga muri batisimu umugabo wanjye yari yarabahaye inka twari tuzi kubana naho nabanje kujya kwihisha hari Imana yakoresheje kugira ngo nsunike iminsi nzabeho n'umugabo twari twarahaye inka akavuga ati uriya muntu reka tumuzamure umwana we tukamurihira uwo mwana we niwe wandwanyeho haravuga ati ise yashakaga kunyica aravuga ati ya Placide yamjeye muri batisimu niwe undihira saa sita niho njya kurya arapfa nanjye mfuye niwe wanshyize muri plafond ariko nyuma isaza kunyirukana nabi cyane ariko byibura ibyumweru bibiri nabimazemo aho muri plafond twabanaga n'abandi umugabo wanjye yagiraga impuhwe cyane akaza akambwira ati ntukifuze gukira wenyine ku musozi ati abantu nibakira umwe azaza ari veterineri avura izi nka undi azaza ari agoronoma twereke uko duhinga undi azaza ari umwarimu yigishe ati ndacuruze tujye tubona aho tugurira ibintu undi agura imodoka ajya atwara abantu akifuza ko ku musozi nyine iyo bakubwiye hari n'abana b'abasore yashakiraga amaperimi akagenda kuko yari ari no muri komite paruwasiyani niwe wahitagamo yafashaga abapadiri guhitamo abaseminari abana bajya kwiga iseminari bikanadufasha cyane kuko mu iseminari ntibarebaga ubwoko iyo watsindaga ikizamini cy'iseminari waragendaga bityo rero akabasha kuvuganira abataremererwaga kubera ubwoko bwabo hari amateka y'u Rwanda yagiye arangwa n'ibintu bitandukanye haba hari ingaruka ibyo bintu byagize mu buzima bwawe n'ubu muryango wawe hari ubwicanyi n'amakimbirane yo mu myaka ya za 59 60 63 68 hari politiki y'iringaniza ry'amoko n'uturere hari intambara hagati ya leta n'umutwe wa FPR inkotanyi icyo gihe hari inkubiri y'amashyaka ibyo byose hari icyo wibuka cyaba cyaragize ingaruka mu buzima bwawe ndetse n'ubw'umuryango wawe muri rusange sinzi igituma mwatekereje kumbaza ndi nararibonye mu ibyo bintu ndi nararibonye ariko Imana ikagenda indokora hari kugira ngo nzavuge aya mateka muri 59 nari mfite imyaka irindwi nakubwiye ko navutse 5-2 noneho 59 umwana w'imyaka irindwi aba atangiye kumenya ikibi n'icyiza atangiye kureba nuko nibwo byatangiye baratwika iwacu barabatwikira bararya inka nibuka ndacyabyibuka hari umugabo witwa Nyiridandi twari duturanye noneho amanuka atera amabuye mu rugo byakubita ku ihembe ry'inka tukumva ni nka grenade y'ubu bikarangira umwana mutoya uzi ko umwana mutoya yagize ubwoba apfuka mu maso arye noneho twirukira mu kidasesa ntabwo muzi icyo ari cyo ni ikintu banikagaho amasaka ariko kukibika bakakibika ku rukuta bakatera umusimari hariya bakamanika ku rukuta ni ikintu nyine sirikirere gutya cy'uruziga noneho kiba kigarukiye nk'aha rero noneho jye na mubyara wanjye nawe yararokotse Rutajoga Vedasti ubakorera pinide aba hanze noneho na babyara banjye bandi babiri duseseramo icyo kidasesa noneho duseseyemo kibasha guhisha iyi pariti ku mwana wumva iyo upfutse utya utabireba mu maso wumva uri poroteje ukuntu noneho uwo Nyiridandi araza agiye kutwica uwo bari kumwe aramubwira ati oya nubica ntituri bubone base wibica bareke ariko aravuga ngo agiye kutumariramo umujinya noneho azana ubuhiri yari afite nari nzi ko ntazongera kumera amano arakubita iyi pariti yagaragaraga adukubita amano n'ubu tujya tubyibuka n'uwo mubyara wanjye aba hanze iyo yaje
arambwira ati uribuka nyiri dandi nuko aradukubita amarasaza mu mfunira z'amano nyine bibifunira birareka noneho birukankana nk'abajya kuzirya datarahunga ahungira mu ndi muryango wari hakurya bitaga abasinga bari bameze nk'abasesero ntawajyagamwo nejo bundi muri genocide bari babanje kwirwanaho bajya gutabaza nyina abasirikare baraza ariko datarambuka abona ageze hakurya dusigaraho na nyogokuru noneho baragenda batera ku mugabo witwa Munyariyonga twari duturanye wari umutunzi nawe cyane batera data wacu Mikayire Rwabuneza na Serucaca Gaspari ba data wacu ariko icyo gihe abantu bahungira mu myobo y'ibinyogote ndabyibuka abantu bahungira hirya no hino nyogokura tubundana mu rutoki byari bitarakara nk'94 byamaze n'agahe gato nuko turagaruka hari umukecuru wari uturanye na nyogokuru arambwira ati rero nasahuye ibyansi nsahura amavuta nsahura ibishyimbo nsahura amasaka inyuma mu bigega ndaguhaho tugabane nyogokuru atahumura umuntu mwiza atariko nzanira amavuta mbona icyo nikorera nuko araza ntabwo twakandagiraga byari byararetse noneho acana umuriro agafata ya mavuta y'inka agashyira ku mano aho amaraso yaretse akazana icyuma gishyushye agashyira hejuru ya ya mavuta noneho amavuta agacengeramwo nuko tubona turakize za nzara bakubise zivamo hamera izindi nuko tubona birakize icyo gihe nta muntu wacu wapfuye ariko bamarume barahunze bamwe babiri bagiye i Uganda mama wacu aragenda ajya i Burundi batahutse ejo bundi ariko umwe yaguye i Uganda nuko abandi baturanye ba Karoli Kalisa barahunga bajya muri Congo hanyuma turahunga natwe tugeze kwihanika data yibuka ko yasize nyogokuru aragaruka kumuzana ashaka asanga bamanitse kwa nyogokuru nyine baravuga ngo ntihagire umwica bamanitse agatambaro gatukura ka parimehutu nuko baravuga ngo inka bahavanye basanze bakwiye kuzigira inka z'umusangiro ko yazitanze ku bwende ariko barabeshyaga ko bari bazisahuye nuko noneho tugumaho dutyo 59 tubona irahise turongera turiga tujya kwiga nigaga primaire turiga mana y'ijuru ni 63 tuba tugiye secondaire turangije 6e ntabwo iwacu byahageze 63 ariko nababwiye ko ku Gikongoro na Kibuye twabonye intumbi uziko abana bagira amatsiko tukabona abapadiri bazirikanye n'ababikira tukabona umubyeyi ugihetse umwana ndetse iwacu bakadutonganya bati murajya kureba ibyo bintu murebamo iki tukaza tubabwira nuko icyo gihe baravuga ngo nyenzi zateye mu bufundu umututsi yari ameze nk'akamasa kamara imanza akamasa kamara imanza iyo habaga urubanza mu kinyarwanda bafataga akamasa kari aho ngaho kakaba n'abatutsi bari bameze nk'akamasa kamara imanza ushaka gukora kudeta ushaka kugira ati babonaga urwitwazo 63 tubonera hise 73 rero nari umukobwa w'inkumi 73 mana yanjye ndababwira amateka 73 nari umukobwa w'inkumi baranyirukana ibintu byo gufata ku ngufu byari bigize iyi foto ni 73 maze kurokoka batanyije 73 urabona kubera no kuba mu bihuru n'iki twahise twiyogoshesha iyi foto ni 73 rero iyo utekereje baraje baratwika nari umwarimu kazi 73 bakavuga ngo rinza n'amafaranga mbese tugiye kubona tubona birukanye data wacu Mikayire Rwabuneza yari sekretari wa sushefu kera batera icumu abonye bamuzibiranije ajya ku mugabo witwa Murema Yohani yinjira mu nzu hari hakiri rero kirazira Murema aravuga ati ubwo abacitse birarangiye ntawica inyamaswa yageze mu nzu mugende mwica abasigaye hanze ntabwo uyu mugabo mumwica
tata wacu aramubwira ati inka ziwanjye ugenda uzitware zose ndaziguhaye ati nzi kwandika zana ngo usinyire ko ari izawe ndaramubwira ati ndafatamo imwe yishimwe yarafite abahungu rero murema bateye ubwoba baraza barahazitira data wacu arokoka atyo ntibamwica data nawe yiga mayeri muri 73 afata imikenyero ya mama arakenyera atega igitambaro aritera aramanuka kuko baravugaga ngo Mikayire araducitse ariko gakwaya ntaducike amaze kubyumva aranyerera mu rutoki aramanuka akikira uri uwo mugezi bita amasango niwe bitiriye iyo komine arawukikira arasubira ahungira mu basinga ntibamubona bagaruka rero bafite umujinya hari umugabo witwa Zarurinda François wari mubi cyane ubwoko bwe babita abatonga n'abantu barakara n'abantu bica n'abantu batagiraga impuhwe n'abantu bari barashyize bitegeko ko nta muntu waba uzarongora umututsi baramba hutu batavangiye Zarurinda aravuga ati gakwaya yaranshitse niwe twatikanyaga imbibi yaravuga ngo azazamuka bari baratuye mu gikingi cyacu n'ubundi nuko ati umukobwa we ntabacike nigishanyaga n'umukobwa we witwaga Dafroza Karugarama niwe twigishanyaga aravuga ati ntabacike baraza rero baza biruka manuka niruka n'umutima ububutse na murumuna wanjye wapfuye witwa Rosalia na mubyara wanjye witwa Gicari turiruka umugabo witwa Daniel ashaka kudutaba tubona imana ni nziza iratubuza yaratubwira ngo badushyire mu rwina ngo yoroseho ngo ntibatubona ndababwira ntaratubeshye umuntu ahubwo aragira ngo dutangire badufate turiruka tumanuka uwo musozi twambuka masango turazimiza turayisimbuka kandi ubundi umva ni ibitangaza by'Imana ubundi kugira ngo uzaho usimbuke biragoye ariko twarasimbutse turiruka turazamuka duterera umusozi witwa Rwoga nuko tugeze irwoga ubundi abireba nk'aho harejo tugeze irwoga baba tugezeho hafi hari umugabo witwaga Edouard Rufoko hari umugabo witwa Ferdinand hari undi muhungu witwaga Kosia nuko tubonye bagiye kutugeraho haza uburyo ubugabo si ubutumbi haza akagabo kareshyaga gatya kitwaga Mariko twamenye izina rye nyuma ntitwari tumuzi ni kukandi gasoza ubwo twari twageze azana umuheta ati kirazira nta wirukana abakobwa ku manywa abakobwa n'inyampinga nta nubica afora umuheto arasa mu umwe arashe mu umwe yikubita hasi baramuterura baragenda natwa twinjiza mu gikoni cye adushyira inyuma y'iheneze hari ihene turagenda tubundamo dutya nuko noneho aratubwira ati mwigumiraho ndakingira inyuma barabica nanjye bamaze kunyica ati uyu muheto wanjye uri bubarye ati dore Nyagatovu mbere yigiriye ishyano bariya batonga turabonana tinga nze mpamagare bene wacu ahubwo nibagumi wabo bica bahari ariko irwoga nta muntu bari bwice aho irwoga bari barashyingiranye ku buryo waburaga baburagwa aho bahera tindwi n'itatu tuyiroka kadutyo data ararokoka mama ararokoka ariko dusanga bara nta kintu gihari zero nuko birangiye rero tunahasanga abasirikare bavugaga ururimi rw'igikiga noneho data arababwira tese mwaganditse aha twari duhana imbibi na padiri nanone haruguru mwaganditse muri aya mashuri ya padiri none batwiba umugono bakatwica atari ko baba umusirikare rwose umwe yaramubwiye atari ko baba kuki bariho batoba guverinoma yabo ya Kayibanda sinaba ni ibicucu bavugaga mu rurimi rwabo data aratubwira atari ko no muri leta harimo ikibazo ati aba basirikare bariho baravuga ngo naba ntibizabagwa neza ati mwiturize rero nimusubire ko umugabo Mariko turebe iyo bishya bishyira twebwe turaba muri uyu muyonga ubwo turi kumwe n'abasirikare nuko noneho abasirikare bagiye ubwo rero barabaza ngo mbese ngo mwamenye umuntu wabirukanaga ngo mbese ngo mwamenye tubavuga tugira ngo bari bubahane yubu tugiye kubona bagafenya bakabashyira mu modoka ngo mujye muvuga umuntu yurire mu modoka baragiye iba barageze igitarama iba barageze hehe iba tugiye kubona tubona bukeye tubona baragarutse
baririmba cyane tugira ubwoba ariko kubera ko bari bifitiye inyota ya kudeta yo kuvanaho Kayibanda ntabwo byatinze bakora kudeta Kayibanda avaho bahugira mwibyo nuko tubona nanone birakize twamaze iminsi tuba ku gasozi turyama ariko turi hamwe ba data wacu abagore babo abana babo nyirasenge wa data Veronica bari bamukubise bamuca umugongo tubaho nuko turongera turasana kubera ko nakoraga ntibyatinze na murumuna wanjye na musaza wanjye ari umucuruzi na tugira vuba nuko tubona twubatse indi nzu tubanza kwibamo twese kuko kwa batata wacu nta bushobozi bwinshi bari bafite ariko nabo barashyira barubaka nuko tubona ariko turarokotse hapfuye umugabo witwa Yosefu hapfa n'abandi bantu bakeya tubona nanone irindwi n'itatira dusize 77 n'umunani ndashyingirwa umugabo wanjye akajya ntekereza uko nawe yarokotse bamuzingiye mu kirago umuntu akicaraho ngo ni ikirago baza gusaka bagaheba tukajya tubisubiramo tutari kwiba ibintu none byazagaruka ku 59 byabaye bati ntibizagaruka 63 bikaba bati ntibizagaruka 73 bikaba bibaye abakobwa twakoranaga bamwe barahunga bagiye Burundi bati ibi bintu tubonye batadufata ku ngufu turagiye abitwa ba Cecile baragenda n'abandi nuko dataratubwira ati nimureke turebe iyo byerekera hari ubwo zihinduye imirishyo yenduye ugiyeho Habyarimana atangira na disikuru yo kureshya abantu akabwira ati murica abasobukwe murica ababyara banyu ko mwashyingiranye murashaka iki abantu bakagira ngo ni iby'ukuri bimuri mu ndani y'umutima naho arashaka kuganya abaturage ngo moko yose amukunde tutazi ko azategura we ibirushije nuko tugumaho dutyo maze gushyingirwa rero tukajya tubivuga naho abana batangiye gukura tukajya tubatekerereza ni mwige mushyizeho umwete ni mumara kumenya kwisomera n'ubundi dusanzwe twirwanaho muzajya mu bucuruzi muzajya muba abashoferi mu twari dutuye Inyanza urabizi ko abashoferi benshi mucuruze caguwa mubeho ariko mwige muba abanyabwenge mumenye gusoma tukababwira buri gihe noneho bakajya batubaza ariko se umututsi bamumenya bati noneho hari n'umwe watubwiye atangiye kwiga primaire ati bazanye igipapuro bakajya bakavuga ngo umuhungu w'umuhutu nahaguruke umukobwa w'umuhutu nahaguruke abahungu b'abatutsi bahagurutse barabaseka duhagurutse baraduseka bati none biriya bintu ni ibiki iteka rero wambajije icyo kintu habaga rapport de la rentrée scolaire raporo ya buri gihe bakamenya abakozi umubare wabo w'abatutsi n'uw'abahutu bakamenya n'abatwaba bashyiragaho ariko ari formalite bakamenya abana noneho kwari ugutegura urwango umwana agakura azikuriye badahuje ubwoko umwana tuvuge niba nyirasenge afitwe n'umuhutu barababyara ariko none havuga ati genda umuhutu uriya urwa rukundo rwa mubyara we rukatike byagize fenini cyane biriya bintu naho uzajya bakavuga bati dore uyu nguyu ku buryo natwe twiga secondaire ejo bundi ibintu byose bihiye nagiye hariya mu bapadiri kureba ko nabona akadokima nasanze imbere y'izina ryanjye hacyanditseho tutsi kandi ari nyuma ya genocide imbere bashyiraga huriwe imbere bashyira no kuri examen national bagashyira huriwe bikaborohera ngibyo rero ukuntu byagiye bitugiraho ama effet icyaha kikaba ari ukuri umututsi kandi n'abapadiri bamwe bakigisha ko duturuka kuri Adamu na Eva ikintu kijya kinyobera n'abapasiteri bakigisha ko Imana yaremye umuntu ariko bajya kwica bati bariya ni inzoka ukibaza izo nzoka aho zavuye bariya ni inyenzi ukibuka byo abana babaye na traumatisme uretse ko banarangije bakabica ariko no mu ishuri kariya ni inzoka kariya gase ngo kazamara iki ibyo bintu byatubayeho tukabana neza n'abaturanyi tukabagirira neza ariko intambara yaza cyangwa genocide ahiziye ugasanga babaye abandi bantu inkubi y'amashyaka politike yo haba hari ingaruka aba yarakugizeho ku giti cyawe cyangwa se ku muryango wawe muri rusange inkubi y'amashyaka rero umugabo wanjye nakubwiye ko yari umukristo yarabirebaga akavuga ati ibi bintu ni byiza twari dukwiye ku exprimer nos idées twari dukwiye
ibi bintu by'ubwato bumwe butujyana oya ikintu cyari kije tukabona naho tuvugira ibi bintu bya ikiri buretinike bikavaho tukabona naho tuvugira ibi bintu by'abantu bamenyereye guhora barekereje kurya iby'abandi ntabwo ari byo nuko haza PSD muri Nyanza yari ihari haza PL muri Nyanza yari ihari haza MDR abaturage bahariya rero bagiye muri MDR kuko bazirikanaga Kayibanda kuko bazirikanaga hari abitwa Bakabera Thomas bari bararwanyije runari MDR umenye ko ariyo yabanje kurwanya runari naho andi mashyaka yaje yabagitera ariko inkundura y'amashyaka yaraje bamwe babyitondamo baravuga batumva cyakora twumva muhabura hari FPL hari abacu batahuka bari mu biganiro abantu bari mu biganiro ese ibi bintu igihe twari tukibaza rero ibyo bintu nibwo genocide yaje ariko umugabo wanjye yari bari bauzi ko Inyanza babafunze mu byitso icyo gihe ndabyibuka wari umukonseri wacu umushorangabo w'umuzahari cyangwa waramwumvise nazi bamaze kuvuga ko umugabo wanjye ari ku nimero ya gatatu y'abafungwa baza ndetse gusaka baza ariko bari bafite amayeri menshi cyane bakaza ku buryo bavugaga bati ahari mbona ntihajya hayoberana hanira hari ugatekereza ko ari we wakoraga isuku iyo mbundo utazi niyo ariyo wabibonanaga gusaba Sylvia nuko noneho ndagenagura mushorangabo ndamubwira rero uturwane niwe conseil dore njyambwira abantu nti nanjye natanze ruswa ndagenda ntambwira nti dore iriya nka yarayibyaye yitware ariko umugabo wanjye mwo kumwica kuko baragendaga bakabura bakagenda icyo gihe mpamvu ko arambwira ati batekereje neza ntiwakunze iby'isi nibajyane mushorangabo barayijyana niyayo ndibuka rwose inyana yayo bayitwaye ku kamatera k'umwana barajyana umugabo wanjye mbona baramurekuye araza ku buryo rero iri iwacu iby'amashyaka byarabaye ariko ntibyakaze cyane ntabwo byakaze cyane gusa iyo Merenide yazaga gukoresha amanama habaga imikwabu ugasanga umuntu arakureba nabi ugasanga bintu biraba nabi bakaturakarira ngo twanze gufata amakarita ya Merenide umugabo wanjye akambwira toya ati dufite ikarita y'abatizimu twarabatijwe iyo ngiyo nibiraho muwe muretse ntihagire ubifata ngibyo iby'inkundura y'amashyaka nanone kandi kubera amashyaka menshi uriya witwa Uwiringiye Imana Agata bamuhaye ministeri ya education akuraho kiriya kintu cy'ubwoko sekarije yaravuyeho noneho Agata ku buryo twifuzaga no kumenya uwo mudamu ukuyeho icyo kintu niko abana bacu bagiye segondere uwo mwaka yararetse abantu bose baragenda hagiye abatutsi benshi barimo abantu bo kwa Banarisisi barimo abamunyakaragwe barimo aba kwa Danieli barimo abanyenyanza nyine abatutsi abana babo tubona bagiye mu ishuri yewe uwo mukobwa wanjye yaje ari uwa mbere nababwiye Claudette uwa kabiri aba Sofia nawe n'umwarimu kazi twakoranaga n'abandi baza uwo mwana wanjye yiganaga n'uriyaho kwa muganga warokotse rero icyo gihe twaravuze tuti ahari Imana igiye guhindura amateka ubwo abana batangiye kuza tutazi ko bizagenda kuriya nyine muri genocide ngibyo impundura y'amashyaka twumvaga za Kigali hari barumuna b'umugabo wanjye babiri babaga ino bakatubwira uko hari na murumuna w'umugabo wanjye wabaga hariya mu Gatenga arimuka ku bwa Sederi aziremera remera hano niho watubwiraga ati birakomeye niba tuzahunga niba tutazahunga ati byaratuyobeye atari ku Kigali bimeze nabi aba hari ibindi wibuka byaranze imibereho n'imibanire by'umuryango wawe n'ibyabo mwari muturanye icyo gihe ibyaranze nakubwiye yuko twabagiriraga neza sinzi n'impamvu kiriya cy'urwango cyabajemo twababyariraga muri batisimu twa mu birori twarasangiraga tukabatumira ibintu byaranze hari ubwumvikane ariko nyuma ya genocide nta n'umwe wavuga ngo n'uyu
kireka umumama umwe aherutse no kwitaba Imana mu kwezi gushize niwe wavuze ngo reka agire urwibutso kwa Placide agira urwibutso barahaririye barahanywera reka afate ntiyahisha abantu umunani ariko arafata mu umwe amugira urwibutso twabaho tutabaho azamugumana uwo niwe wakoze igikorwa kizima yahishuri ya mwana umukobwa Denise umukobwa nanamubonye nyuma nyine kuko bari barahunze bagira za Congo aramuhungana pe aramuhungana aramugarukana uwo niwe nabonye wagize igikorwa kizima wazirikanye ibyo twamugiriye kuko twarasangiraga ariko ari umuturanyi nk'abandi hari n'abandi b'inshuti yitwaga Ziripa yarapfuye mu kwezi gushize twaramushyinguye muri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane mbere y'uko ubwicanyi butangira byari byifashe gute mu gace wari utuyemo watubwira uko ubwicanyi bwakaje umurego icyo gihe aho mwari mutuye kuva muri mirongo cyenda rero kugeza mu kwa kane nyine itaraba hari ikintu cy'urwikekwe kuri twebwe twari dufite abacu bahunze bakavuga ko turi ibyitso kuko bazaga no muri salo bakabona nk'ayo mafoto y'abacu arahari bari babahanze barazaga aho yewe nari ntuye aho twari dutuye Nyanza twari twa umugabo wanjye yari nyirakuru yaramuhamagaye aramubwira ati abana banjye bari hanze ngwino uguma aha ngaha noneho ku buryo bari bazi ko ari iki hari nubwo bihigeze kwihangishaho ngo utanazika kuba uba muri Tanzania yari yarahunze irindwi n'itatu uba muri Tanzania ngo aba mu nzu ngo yaje gutata kugira ngo barebe uko bataba imbunda bagaforumira ibintu bidafite aho bihuriye nuko wasangaga batangiye kwikeka bakavuga uyu ni ikitso uyu ni ikitso mujye mumwitondera ni ikitso wabonaga baratangiye kujya bareba abantu nabi twakumva n'amasasu nyine aho avugira noneho bakavuga ngo abandi mukabishinge ngo baba bazi aho bigeze ngo baba bazi aho bigeze ugasanga baranabikubwiye ngo ariko ngo twumva bageze mu Ruhango ngo nta n'umwe bazasanga muri mwe ngo twumva bageze i Kavumu ngo nta n'umwe bazasanga ngo mubyitondere ngo twumva ngo aho bazanyura hose twumva bageze aha hasigaye ibirometero bibiri nta n'umwe bazasanga bakabitubwira ku mugaragaro hari n'umwarimu wagize uruhare rukomeye cyane mu bwicanyi witwa Rukorera Matthias baramuza abantu b'i Nyanza no muri 59 yari yaragerageje kwica abantu no kubafungisha yajyaga aza yamara guhaga akavuga ati ariko tuzabica kimbabaza mubyara abana beza ariko tuzabica tutese hari n'uwamubwiye ati ariko ati ntimugire umutima uwitwa Anastase bishe nyine nawe muri Jenoside ati ariko Rukore ati uri rukorashya ati ntimugire umutima ufite umugore w'umututsikazi warangiza ukavuga ngo uzatwica ubwo se ubwenge bwawe buzaba buri hehe noneho akamubwira ati ati nzamwica nshaka undi nuko nanone uwo mugore we yari uwa kabiri hari undi bari baravuze nawe ngo yarishe ati sinishe uwa mbere mukanshumbusha uwa kabiri nuko akongera akavuga ati atariko ati tuzabica akabwira umugabo wanjye yari directeur iwe akabwira umugabo wanjye ati uharwo nanjye nzategeka ati ntumara kubica buriya nanjye ati nibyo uzaba directeur umugabo wanjye akamubwira ati se hari amagi tuzaba twikoreye ngo atameneka ati uzanyica ati nge nawe nuko ntibabyumve ntabwo twari tuzi ubugome bafite ntibazakubeshye dore aho ndi ndabibabwira nayo ibintu niboneye Jenoside barayipanze bari barabipanze bari babizi bariya barwanashyaka bakomeye bari babizi yenda umuturage uhinga hariya bamushoyemo ariko bariya abantu bari babizi bari bazi icyo bategura mbere y'uko Jenoside iba warumbajije hadutse udutero shuma batera umugabo witwaga Rusanganwa w'umucuruzi batera uwitwa Sendahanga Rwigatagara baramwica umugore we bamutema ibitsi haje udutero shuma bakagambana bakavuga bati tugende twice umuntu hariya mujye murebe ufite amafaranga tumwice mujye murebe ufite akazi tumwice ku buryo njye nibuka twakingaga ukagerekaho ameza manini yo kuriraho ukazana ibirahure n'amatase ugashyiraho kugira ngo nibaza gusunika
abana yenda nka babiri baze kunyerera yenda abantu bakuru bicwe ariko abana ndibuka nanone kandi mbere ya genocide twari twa kubera hari irembo ryo kuri Saro hakaba n'irembo rya inka zinyura hirya twapfumuye undi muryango tubwira abana tuti turabona abantu bareba nabi nimwumva bikubise cyangwa hari ukubise ikintu munyure hari muzanyure hari ya mumanuke mu rutoki murebaho mwajya mwajya kwa padiri mwajya hehe murebe ahantu mwajya twarabibonaga ko hari umwuka mubi tubwire mu magambo arambuye uko byakugendekeye nuko byagendekeye umuryango wawe muri iki gihe cya genocide mu gihe cya genocide ndabivuga bigufi kuko iminsi ijana uri ku gasozi ntabwo twabona amasaha wabivuga ukazageza ejo bundi ariko hari ibintu umuntu aba atibagirwa twagiye kubona tubona ku gikongoro baratwika birimuka tubona byigiye hino birimuka tubona abo ab'imasango iwacu aho tuvuka baraje birimuka noneho tutangira kuvuka use tujye hehe ko bashyizeho amabariyeri ko ibi bintu ni ibiki noneho dutangira kubona n'abaturanyi bacu ntawe gusuhuza bakavuga ngo Habyarimana yapfuye umubyeyi yapfuye biratuyobera inyanza byahageze bitinze gato biratuyobera hari mubyara wanjye nari mfite wari umucuruzi ukomeye bitaga na hariya hari intuza ye kwa soferwa ku muhima hari etaje yabo noneho baradutelefona baratubwira batumva batuma umuntu w'inyanza mu mujyi ku iposita hari telefone baramubwira bati babwire murebe uko mwakwambuka turakarakara kugira ngo umuntu arebe uko yagera i Burundi dusanga amabariyeri yariho turayoberwa tuguma mu rugo nuko kugeza ubwo bitugereyeho umugabo niwe wapfuye mbere bamwishe ku itariki 24 z'ukwa kane baraje bafata umucuruzi witwa Japhet Nzakamwita yacuruzaga inyanza abantu bose baramuzi araza apakira abantu bakoraga bose apakira abana bigaga segonderi na seminari apakira abacuruzi imodoka y'ubururu ngira ngo ni Daihatsu cyangwa z'imodoka za nuko arapakira na magingo nayo yanze kutubwira aho abo bantu yabashyize no muri gacaca yaraje turabivuga byose imodoka ye yagiye amanywa ava ari saa yine akatubwira kugenda akagera ku cyuzi kiriya cy'inyamagana cya dibwa hanyuma akagera aho ngaho ntakubwire tugakeka ko babashyize mu cyuzi tugakeka ko ntawe uzi ahantu babashyize kandi imodoka yari yuzuye yose nuko na n'ubu sinabashije kumushyingura ntabwo tuzi yanze kutubwira baramurekuye gatoya ngo azaburana ari hanze aragenda kuko umuryango we n'ubundi wari waragiye hanze nuko aba aragiye aranyereye Japhet Nzakamwita ubu tumufitiye rwose adufitiye umwenda yuko atatubwiye abacu ngo asabe n'imbabazi tuzimuhe umugabo arapfuye ubwo mpungira kuko twebwe twari dutuye muri bo turavuga tuti bazaza batukayirane nijoro ho kugira ubimenya tujya ku mugabo witwa Munyabitare na bwari ubwoko nabwo butuye bwonyine ari abatutsi bonyine tubariho tujya n'abana nubu ariko abana bakuri y'igitero cyaturukaga aha barirukaga ntube wabafata uwo nabashije kuzirikira mu mugongo ni Rambere iyo gitero cyaturukaga aha twirukiraga aha tukirukira aha ngaha nuko kandi rero kuko yari muto ukirinda kujya mu bandi kugira ngo umwana ataza kurira bakaza bakabakayira na mwezi ukavuga uti narira ndapfana nawe ariko abakuru bakiri noneho ubwo rero abana abo bakobwa babiri n'umuhungu umwe wagendaga ugabanya abantu ukurikije nimusange naka yenda azabahisha naka abo bakobwa babiri bakuze nari mfite ubwoba bwa viol na mfata n'umuhungu umwe noneho batatu ndababwira mwebwe nimurebe uko mwajya mu gipadiri Nyanza cyangwa se mubanze mube muri kwa Veneranda uwo Veneranda yari umuntu w'inshuti yanjye wari ufitwe n'umuhutu ariko wari umututsi murebe uko mwagenda mugereyo mfata uwo witwa Denise n'uwo Germain nafataga umukobwa n'umuhungu ndababwira nti musange ziripa ahari ziripa yazazirikana ko namufunguriraga ko namugiriraga neza baramanuka bageze hepfo Denise arakomeza
je n'ai pas de problème. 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 Je n'ai pas de nababukwe na data bukwe na muramukazi wanje n'abanyakabagari b'abanyamasango bari baje ngo bajye biha amata bihe ibiryo bihe ntariko jyewe ntabwo ngumaho n'umukozi ndamubwira wareraga abana n'uwaragiraga ndababwira nti mwebwe mumenye abantu mujye muteka abantu barye ndetse n'unkunga avuye Nyanza ndetse n'uzamutse mwebwe muteka ibiryo hari ibiryo baranahageze bakavuga ngo imiceri ni yari kuzagaburira inkotanyi ngo twari twiteze gukoresha iminsi mikuru naho abana bari mu kiruhuko tukagenda ukagura agafuka k'umuceri ugatereka hariya ibishyimbo byo twarabyiyegezerezaga nuko noneho ngaruka mu rugo nje kureba abo bahari nje nsanga abahungu ba Bruno bari bariza ama universite bari kuri bariyeri na muramu wabo wari ukomeye witwaga Dirimasi na muramu wabo wundi wari protokole kwa Kinani mbona barashinga bariyeri kubera ko nyina twakoranaga kandi nyina ari umututsi kazi kandi twaragati gakubiranye turi inshuti nta kirori na kimwe tutabaga turi mu cyabi kiwabo cyabi kiwacu naje namuhamagara uwitwa Paul ndamubaza Paul muri mu biki ati nyenzi zatugezemo ati wowe uragenda mu muhanda bari bukwibe bakwice tutabizi ati none uri mu biki nyenzi zageza aha hariyo mwabonye se nuko agere ku mugabo bicajaho arambwira ati dore ngiriye ndagenda ndamuramutse iyi ni inyenzi ati ivuye he ati barakubeshya mama ati barakubeshya ndi umufaratiri nari mpungiye kwa padiri ati none nsanze abapadiri badahari ati none ataba bahungu ati bampagaritse aha ati bankubise intoki ati bambwiye ngo mfite amasasu ati reka nawe nkwereke acunjumura kambaraje yari afite hari mama pantaro yabiri yakake ndayibuka n'amashati ye abiri hambira ati amasasa ari hehe hambira ati mayiriya yazo ntuyazi wowe ati wowe ati ntoya uyu muntu muramubeshyera bati ni urubanza uzanye se noneho ndagenda ntireka rero nge mu rugo batugume mu rugo ntugiraho ujye nti n'abantu bafungirane ntimugiraho mujye hehe ntambwe nk'ahariya hazo ndi mwana w'umuhutu arambira ati witwa Posiyani ntiyanishe arambwira ati arakubeshye ati kandi muri kuri nimero ati dore muramuwe ati dore aho ariho yandika amazina y'abari bupfe ati do ati ikindi cya kabiri bavuze ko bahera ku mugabo wawe kuko yagiriraga abantu neza ati maze abahutu barakare yagiriye nabi bica uwo ari we wese ati ibyo ni inama yari iri hari tarakubeshya ngo ati reka nuko ndamubwira rero genda ubwire Placide ubwire na Berenari bagiye kwiyogoshesha hariya genda ubabwire uti kabaye nanjye ngiye mu rugo mbwira abahari ko kabaye mpamagara undi mwana wundi ndamurembuza ndamubwira nti Adrien genda ubwire kwa nyogokuru wawe uwo mwana se yari umuhutu ariko nyina ari umututsi genda ubwire kwa nyogokuru wawe ruguru na banyokorome ko kabaye ndiruka ndagenda yewe n'ubwoba bwinshi ndagenda mbwira abantu ni kabaye abari mu rugo benshi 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 n'abanyenyanza barimo hariya kwa mwene data wacu uyu w'umuprofeseri Gregory bari bahageze ndabwira nti mwe kwirirwa muhungira ngo hano niho bagiye kuza nti kandi bavuze ko esansi iri butwike amazu bari buyivoma kubera ko hari moto bari buyivoma nti none nimugerageze muhungi nuko nti nange nsubiyeyo ndagenda nsubira kuri ya bariyeri ndamubwira none se ngiye kuzana abana ngiye kuzana abana burya nari nagiye ntabo nzanye nuko ati ntacyo ndagenda noneho mbona abantu babaye amaraso abantu babaye nabi ngira kuri indi bariyeri nyine yujya kwa Munyabitare nsanga bamaze kwishinga banyangira gusubirayo kuko natandukanye n'abana banjye basigayeyo ndambuka ubwo baratubwira bateze keri baramwishe batabajandarume baje twumvaga amasasu abajandarume b'Inyanza baje bishe bishe umusaza butera abasanze ku muhanda bishe mu gihizi abisilamu ubwo batangiye kuza bakeya batangiye guhunga ibintu birayogayoga abepfo barazijyaga abaruguru barajyaga abandi barajyaga umuntu ntazi yajya
ndagenda nsanga njya byo nibirebere sinabivamo njya ku rugo banyirukana njya ku rundi banyirukana njya ku rundi banyirukana nuko hari ibintu bitangiye kubabwira by'ibitangaza by'Imana kubatemera Imana nabo banyuzamo bakumva ni ibintu bibarenga kubemera Imana birayishimangira ubwo naragiye nsanga umusaza w'umudivantisi turiho yoga batwirukankanye ibitero bitagira uko bingana ndambwira nti wambabariye umwana umutima kugiye kumuca mu kanwa nkaba niturije iki gitero kikagenda nkikomereza urugendo tugenda se ukomeza urugendo ati singukira mu nzu yanjye atari ko ati genda basi ati ngutije uyu byuko aya masaka genda ugemo ati hari n'abandi babiri nohereje ati mugende mucacake ndagenda arambwira ati ariko ubwo ufite umwana reka nkorose ibiturusu bataza kukubona ndavuga nti iyo ni ikimenyetso cyo kunshyiraho ngo baze kunyica nta kizere umuntu yari akibafitiye nti byihorere ndabyishyiriraho aragenda noneho ubwo ntiyanabashije kujya gusenga yageze mu nzira baramugarura aravuga abona nyine byabaye nabi araza aravuga ngo arasengera mu rugo adusanga mu masaka arasenga yari umudivi numva bitaramfasheho kuko genda umukatolike kavuga se iyi si japo ndiho ngenda nivugira bise noneho araza araduhamagara abwira umwe umugabo wo ku kibuye aramubwira ati wowe nasenze Imana ntiyagira ikimbwira arongera abwira undi musore wundi aramubwira ati nawe atariko ati wowe nasenze ati numva ijwi ngo uzabaho n'uyu mwana wawe azabaho ati kandi aba bantu bamanitse inkota nabizabageraho ati kandi iyo nkota izarya aba bamanitse inkota ati nanjye ntabwo izarya ati nzabonana nawe nyuma y'aya marorerwa ariko ati haracyari igihe nimaze arateka mutwe Imana yanjye ubuse yaganiriye n'Imana ubuse ntirebe ibi ngibi mbese ni nyine nanjye nari meze nabyumvise nyuma ati ariko we Imana yambwiye ngo uzabaho azana bibiliya aramu ngo dore ingabo izankingira sinabyumva sinanabifataho sinanagira arambwira ati iyi ngabo izagukingira ntese ibitabo nasize mu rugo dore ngiyi bibiliya yari nashaje ubu nanyagiranwe nayo amezi atatu aho iyi ni bibiliya aka ni agashati karambere nabitse ku rwibutso niko yari yambaye aka iyi ni iyo bibiliya arayimpari nashaje ese ibitabo twasize nubwo hari ibitabo nuko ati dore ingabo izagukinye ese aka ni kagrenade ngo nzatera abankurikiye ese aka ni agahoro gatyaye ngo nzateme umwe bagire umujinya ibi ni ibiki ariko numvise avuze ngo yasenze ndavuga nti basi nibwo nyifashe nyihekeye nk'umwana nkagenda twahamaze nk'iminsi itatu baza kumenya ko abiremera na za kavumu bahungiye hariyo muri iyo zone noneho baza kwasaka baraduhamagara aratubwira ati rero ngewe ku giti cyanjye ntacyo nari kubatwara ariko ngo bagiye kuzasaka ejo mu gitondo kare muvaha nuko noneho turahava se tugiye arongera mu gitondo cya kare araza aratubwira ati ngo ntibaze uyu munsi bazaza mu gitaha turagumamo noneho uwo muringoti nari ndimo hari undi mwana w'umuhungu tukajya nijoro twinanura noneho tukavuga ariko ubu bizageza hehe sankara w'inyanza bamwiciye aho haruguru y'aho twari twihishe baravuga bati hari umututsi twakubise bati wanyoye amata yanga kuva mu mwuka nuko turumirwa reka rero umunsi uzaze baze uwitwa Sikari uwitwa Bwana Mudogo uwitwa Paul uwitwa Kabanda n'abandi n'uwitwa Patrice baraza power tugira ngo umunsi w'imperuka wageze nuko baraza bahagarara imbere y'ibihuru twarimo batizane twakubonye nutizana uragowe izane power hutu power ubwo mbitekereza n'ayo majwi nkumirwa nuko
uwo mwana izane twakubonye bitaraba nabi uwo mwana agira ngo bamubonye asohorukamo nubu uwo mwana dore urumeza nubu uwo mwana iyo mutekereje bati ntitwabarahiye bataba umututsi ari ntahayoberana baratera ibirupa bavuza amafirimbi nanjye ndavuga nti tu ntakurama kudapfa nanjye ndagiye izane wowe usigayemo turakureba ntibaranduze si igihuru kigize gitya bambonye nigizayo ibikoma nari narashyizeho nuko igihe nditegura guheka umwana ngo ngende numva ijwi mu mutima ibi ndabibabwira nta wundi waryumvise nijye numva ijwi mu mutima rirambwiye ngo niba ari ukwica bakwiciraho numva rirasa n'irinsikamiye kuri iki gihe tugiye gusenga batubwira umwuka wera cyangwa ari umutagatifu niba ari we ariko nzi ko iryo jwi ryaturutse ku mana nuko ndavuga ariko ubundi ninda nigiye muri aba abicanyi ariko iryo jwi ryavuze riremereye nongera ndaryama nongera nshyira umwana nakundaga kumuryamisha ngo atagira ikintu ariko kuva yabona umuhoro utyaye ntabwo yongeye kurambura amaso nuba amaso ye asa nagira atya ntabwo yongeye yahoraga iteka ameza atya noneho ndaryama baramukubita umwana akavuga nduwera bati uri inkotanya toyati nduwera nta sasu nta gisirikare nagiyemo iwacu ni rubengera naje mpunga none agahuruka kwatsa amaraso ntukarenga imunyica ariko mushatse mwambabarira iwacu babishe bose nari nzi ko nzasigara nuko iyo ntekereje uwo mwana barakubita ngiye kumva numva ijwi rya nyuma aravuze ngo mana uzahorera amaraso yanjye ariko abivuga ari muri agoni ndavuga nti birarangiye ntekereje uwo mwana arambabaza abantu baraduhemukiye ni ukuri kose umwana arapfa nuko ndataka twampinda umushyitsi nkumva imirindi kandi ari umutima wanjye udiha umwana arapfa nuko ndagenda mbwira wa musaza nti wa muhungu baramwishe umusaza ati nawe n'ejo atariko imana yarambwiye ngo uzabaho ni uko mpa morari nuko bukeye rero umunsi wo kuza gusa kuragera aranzindura mu gitondo arambwira ati aransengera ati ngaho ugendane n'imana nuko ndagenda se ndiho ndagenda nkubita ibipfukamiro hasi mana yanjye ndagenda ndamanuka ngeze imbere mpura n'igitero nurira urugo ngo imbere nkubitane n'umugabo waho yuzuye amaraso n'ikote avuga ukuntu yishe abitwa abanyamaswa bigatagara avuga aravuga ati ikaze mboga zizanye nuko reba aba n'ibirebire we nuko noneho umugore aravuga ati ntumenere amaraso aha ati umureke agende umwicire hanze ati ntituratangira kwica abagore icyo tubategerejeho kirahari uyu mugore urareba atari umusirimu ati rindira ati mureke nuko yinjira mu nzu gukeba inyama yarazanye nuko nanjye nyura mu gikari byo ndamanuka ndagenda ngeze imbere nanone nkora n'ikindi gitero bagenda bavuga uko bishe nuko niya modoka ya jafeti yari ivuye inyanziza nyintera hamwe kuri uwo musozi ndavuga mwana y'u rwanda wasanga izi ntera hamwe ko zizi mu cyiciro sinze gusambagurika nkumva irindi jwi rirambwiye ngo ya turagenda turyama mu ki ndagenda n'umwana ariko njya kugerayo nkongera ku kago nabonaga ari nka rwose kadashyitse sunika kugi nsangamo umugabo n'ubu arahari muri gacaca nyine twabisubiragamo nuko ariho asaba imbabazi ngo ntiyanyishe ngo ariko icyo wari ugiye gukora urakizi nuko nawe nsanga umugore atetse inyama hariya umugabo aguye agacuho ubwana bubiri buri hariya kugira ngo uzinjire hari ibitoki by'imyagara hari ibikomeye hari ibishyimbo byeze hari ibiteze hari ibishaza hari ibiteke hari yari yarasaha uwo muntu ariko bari baramushyizeho yari umutindi yahoraga yambaye inshabari ibyo bita inshabari mu kinyarwanda noneho baramubwira ngo ajye asebye abagore n'abakobwa barongore ni icyo gusa ni ugusa nuko nkinjira aravuga ati yuhu atarizanye nuko azasumira nari njye ufite rero amavamuhira nuko amfashe nti cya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 cy
ariko genocide yateye aho nageraga hose nihagararagaho nkababwira nkababwira mbakanika ahubwo mbereka nkabwira nti nukuri uwicaza azitwa nawe wowe urabura kwitwa nibi bintu ibi bintu nibyawe ziriya nyama mutetse n'izi nka mworoye sizanje mwazanye nti mwandiriye inka none ibihembo giye kumpa nibyo kunyica ati ndakwica gusa ati dore anyereka kano kudushogori ya fatiraga abantu nuko ndamufata ndamujugutura ndugunya kwa kokagoreke baradibagana asubira inyuma kuzana umuhoro mba ndagiye ndamanuka ndamanuka ryama muri busogwe ndaharyama dore inkovu niyabahigaga bazana igihosho uyu yagiteye igihosho agenda ahiga ariko ntiyambona hari n'undi mugabo nyine waharokokeye aho twari turyamye ajya mbwira nyine ati tugasubira mu magambo bavugaga kambwira ati ngukuriya nanjye nari impare ndamanuka rero ngira ngo nambuke ngi gatagara nuko mu kwambuka mfata ibyatsi birankunkubukana n'uburemere bw'umwana na pantufure namba y'amazi arimo ngo amwuwo mugezi wa busogwe ni umugezi muremure cyane nuko ndavuga nti basinicwe n'amazi ndisinzirira nta kindi maze imana igusha imvura itarabaho umuvurazi urankubita ngo mu rucaca ruri hakurya gatagara igatagara urahazi harya hasi nuko noneho numva napfuye ariko nkumva agatima kagira gatye nakora aha nkumva ariko ubu sinapfuye kuko twari twarahindutse ibinya ariko ubu sinapfuye none se ariya amazi anjugunya ate ariko nkibaza nuko ariko nina genocide izarangira ngo tubwire abantu ibi bintu we nuko ndyama mu rwo rucaca nkanda umwana nsanga nta bari bataranshuza nsanga imyenda nyine yagiye mu by'ukuri isa naho ipfutse gato yari nari muhetse muri eso bimpe nanjye ndikanda nuko kubera ko naturiye masango rero nari nagerageje koga ariko kubera gukura no kubera umwana imana niyo yahinyiye inkuri imana ishimwe cyane nuko maze muri urwo rucaca mpasanga ibimata kubera ko inka za gatagara z'abafurere niho zororerwaga ibimata biratondagira nari nzi ko nazongera kumera umubiri ibimata biratondagira umwana ndya inzara kuko iyo yumvaga igitero tukiri no mu bihuru yumvaga kure twari twarabaye nocturne nta wumviraga kure nk'inyamaswa nyine z'ijuru yagiraga atya nkamenya ko baje nanone urengera kirarya n'ibyo uko twararya arasiriba tugeze aho turatena bikagenda ikimatero ni ikintu kibaho kimase ikindi kikaza kikajya hejuru nkasigara ndibwa na cya kindi cyo hasi ibintu twabonye n'amarorerwa we nuko kiraza birahimbira nuko ngiye kugira ntya mbona imvura iraguye nyine nyinshi irakomeje iragwa noneho mvamo nkamura imyenda turoga nkajyanye iyo mvura ndoga nuko ndangije mpeka umwana ndazamukana gahoro ngeze hakurya haterera babandi baje gusaka aba barambonye baza biruka umugore uhetse umwana ni igini ndagenda nsanga umugabo uragiye arambwira ngo reka ngo bangezeho nanone reka nkwikira ibivovo ndamuhakanira ntumpamba ndoro ndagenda ngeze hafi y'urugo bababara neza hasigaye gato mpasanga umugore angira atya n'ubu ariho namweretse abantu angira atya mbese ko yanze kujya mu nda ariko ntacyo ndiruka ngenda muri ako gakoni ke nsanga hari inkono yari umutwakazi wumva inkono araza azana igisambi anyorosa inyuma nanjye mba nk'indi nkoni iri inyuma aho ngaho ndagenda ndabunda kwari ukubunda ugaheza umwuka nuko baraza bati pawa hutu pawa mututsi wize girisoni uwacuruje yazane w'umutindi yahure pawa ibikombe by'imisozi biti pawa eko nziga ukagira ngo ni wa musinzira ukabatubwiye abatutsi bagize ingorane ni ukuri kose ngenda n'abahutu barazigize kubwo biteye biruka mu mashyamba ariko rero ibintu twabonye utana niba nabo bariruka mu mashyamba bavuga ko bije twebwe wibaza icyaha icyo ari cyo nuko izo siroga zabo barazivuga bagura uwo mugore bati umugore uhetse umwana anyuza ati ndamubonye
ati doragiye kiruri na kiganda mumajije hajya ravuga ngo kiruri na kiganda ntibaratangira kwica abagore ati arabacika ahubwo ati mwamwiciye hafa ha nkibonera ibitenge yari yambaye umwatoya ajya mu nzu nini arasakarampe aza muri kakandi araza aramubwira ati nta muhutu n'umututsi batugira mu nkono cyere ku musangwa butaka mwene wacu inkono zanjye zizahomba n'umubura ati reka nzane isuka n'umubura ndaguhinga kubera izi nkono zanjye ugiye konona abandi baramubwira bati ariko aze kuducika ntituri bushyire tukagaruka biruka bagana iyo nzira ya kiruri na kiganda ukoragaruka ati yo ati rya nonora bikize ariko sinzi aragenda ashigisha igikoma bari barasahuye nabo hari amasukari hari aragenda ashigisha igikoma noneho arakizana nuko ndavuga rero ngize umugisha uyu mwana wanjye aranywa ibi bikombe bibiri iminsi isunike nuko umwana ndamuha ntiyabumburaga amaso mpoza mu rutoki mukora ku munwa yumvise biryoshye ashyira ku munwa mu by'ukuri nari nzi yuko kinamutwika hari kipfira ariko Imana iramurinda nuko afatana cya kindi yaranzaniye aranywa igihe tukikinywa we hinjira umuhungu we aza amubwira iby'igatagara abakozi twisha utumuga twisha ibintu twisha ibindi noneho amugira atya nkeka ko sinabibonye ariko narabiketse agomba kuba yaramubwiye ati hano hari umuntu yamuciriye irenga ibyo ari byo byose kuko nagiye kumva ngo ari he ngo baduhaye amabwiriza y'uko nta n'umwe uzasigara ngo bazabaririza uko basaga araza akura inkota yari afite inkota arayishingura agiye kuyishingaha neza yabibaze nyina aturuka inyuma arayimushikuza ati bimenera amaraso aha reka muze kumwicira hirya ngiye kumwirukana muze kumwicira hirya wimenera amaraso ku buryo na nyina byamukomerekeye iyo nkota yamukomerekeje aha uwariho nyine tujya tubonana namwemereye kujya mwambika kuri Noheli namwemereye kujya mufasha noneho ubwo barambwira bati genda nahamaze nk'amasaha abiri nuko aranyirukana ndagenda nsanga umugabo uri kuri bariyeri arambwira ati gatagara bariho barasahura turajya hehe ntinari ngiye kwa muganga ntariko ngiye kubwira umugabo wanjye yuko agomba kuza nawe mu nama mugiye gukora ntabwo ari twe twasubizaga wajyaga kumva ibisubizo biraje nuko ati mfashe uyu muhoro ntihagire umututsi ugucaho ntiyaba wari ugiye ku mutima nuko ariruka aragenda nanjye nsigaraho umuhoro ndagenda rero njya mu gihuri gatagara niho namaze iminsi myinshi umunsi umwe rero baza kuduhiga n'imbwa bakubita amahigi mana yanjye umuntu utarabonye ibi bintu mwokabyaramwe dusenge byo kuzagaruka bakubita amahigi imbwa igashingura hari umugabo witwa Gaspari zashinguye mu itanki y'amazi baramubuze pe hari abatumuga twakambakambye tujya muzi kuri gatagara ari santire yo kuvura utumuga ababana n'ubumuga barabica bakavuga bati dore ntaka twabuze nuko imbwa iraza rero yahagira ingera imbere ndavuga ariko mpana we ko wabwiye Isaka ngo ntabwo nzapfa none se wamubwiraga ko nzaribwa n'imbwa nkumva ari Imana ya Isaka aho ngaho yavuze nuko wa musaza nuko noneho mfata ya bibiliya ntiyambwiye ngo iyi ni ingabo izankingira mfata ya bibiliya nkubita ku kinwa cy'imbwa irapfuna ipfunye barayihamagara bati ubwo ntakandi kanyamaswa ibonye ndokokari mu gihuru tugomba kuba twarasigayemo turi nk'ababiri cyangwa batatu abo twabashije guhana ubuhamya bari muri icyo gihuru ni batatu nuko tubamo gukerera umwana arapfa mbuzi ko ari ugupfa yarazutse arapfa azana ikintu cy'urufuzi aragonga mu mihogo ndavuga ntimenya ari ukubapfa rambere ntimenya ari ukubapfa nari ntarabona umuntu wapfuye ntimenya ari ukubapfa uretse abona bagendaga batema turi kumwe bagatema nkiruka ariko kubona ndamufata ikintu kiraza ndagikurura kiranga nkibuka ko bavugaga ngo ugiye gupfa azana rugonera ikintu ndagikurura cy'igihondo kiranga ndarwana nacyo kiranga nzana igitenge nshyiramo ndakurura kiranga ndavuga se
ijambo rya nyuma yaravuze ngo ndasaka papa, ndasaka papa. Yezuwa, ahamagara Joyeuse niko yamwitaga. Yezuwa, koro, arabahamagara bose. Numva mararandaye, mana y'ijuru n'isi we. Nuko, ndavuga reka basi, mfe kigabo, ndaba ndamuheka. Ariko mpeka intumbi n'amaguru bimeze bityo noneho. Nuko, aranyura inyuma ndatitira. Fata ya bibiliya ntiharyuye yaravuze ngo nzabaho kandi n'umujinya mwinshi ntinzagusanga aho ngaho nimbaho nijugunya hirya hahandi nyijugunye ni ukuri naho twabonye shitani itsemba abantu ariko twabonye n'imana imana narayibonye rwose ubu sinkiyishidikanya ni ukuri nuko mbona y'inkeri hahandi njugunye bibiliya mbona inkeri kandi nari mpamaze ibyumweru hafi bitatu ndagenda ndazisoroma ndaza noneho nkajya nshyira hakumenyo noneho ngakamuriramo mu kanwa ke utuji akagatobe cya kintu cyagize gityo nkabona kirarekuye nagikuruye nkagita hariya yatangiye kujyaza na karimi gakeya nuko nkajajanganya nuko ndavuga nti reka tube tugumye hagati tureba amaherezo dore Imana irakoze nuko izo nkeri narasoromye n'ibitunge noneho bigeraho zirashira ariko nijoro bari bavuze ngo baze gusaka nijoro ngo kuko nijoro twarinamburaga ariko noneho baravuga ngo baze gusaka nijoro ngo badutungure babivugaga bahita ukabyumva noneho nijoro sinabona ukuntu nzerera nshaka izo nkeri noneho nkagenda ngira nti nkora nza gukora ibintu bitima imena amabuye ngira ngo nizo nuko ntangira kwa kundi kugira mu kanwa harubuka mu kanwa karamberi haratema mu kanwa kangi haratema ni ibindi bintu sauvage bijya gusa n'inkera ariko ntizibezo hari ibintu tujya njya nibuka nkasinziriza nkafata umwanya cyakora namwe Imana ibahe umugisha uko turongera tukabisubiramo tukamenya imbaraga z'Imana naho twaturutse naho twa nuko noneho mu kanwa haratema ndavuga ariko ko hatemye ubu ndacyakoze ikize kandi ariko bukeye baradufata kitero kiramfata kiranzamukana ndavuga nti ntakurama kudapfa basi numva nemeye gupfa turazamuka ingeze haruguru nsanga rya joro ryari koze bafasha abantu wararebaga ntuheza amaso batondeka abagabo kwabo batondeka abana b'abasore kwabo batondeka abagore bafite akazi barebe kaba bacuruzi uwo babona afite umubiri uwo babona afite batondeka n'abandi nyine aho abakobwa aba nuko mwabantu ibintu twabonye biragatsindwa baratema uwo babwiye batizana amasasu uvuga aho ari abazi igifaransa bati ya cheve moi vite sindi inkotanyi abandi bavuze bati nta ntwaro abandi bavuze bati uwicije inkota zayizira abandi bavuze bati aheza ni mu ijuru uwo batayemo rero ubu hari ibintu njya numva mfite ubwoba iyo abantu baririmbye ariko ngo aheza mu ijuru tuzahure niyo baririmbaga abapfuye bariyejeje abapfuye bapfuye bari kumwe n'Imana rwose ubona nta muntu wigeze atukana kereka kubabwira bati ni ukuri namwe bizabagaruka ibi bintu hasaho aheza abakatolika nabo ntakuramutsa Mariya buriya ndakuramutsa Mariya nongeye nyuma maze gukira ihungabana kuko umuntu yarayivugaga ngafunga mu matwi ntakuramutsa Mariya wongeye nimubonana nima aho ngaho igihogo cy'ikitaka cyangwa se uwo barohema aho cyangwa se ni uko biririmbira abagabo bararagira ijisho rero nimbwa ukarungura ukutya kongera ukagaruka ugafunga amaso uti Imana mpemeye turapfuye ukongera ibintu amasengesho y'urudaca nuko abagabo bararangira abahungu bararangira abantu b'abasore nari nzi ko ntazongera kubona umwana w'umusore cyangwa umuhungu ariko rambera ubwo bari ubundi yari umwana munini ku buryo aha ngaha hapfukaga ahantu ube wabinamenya igitsina cye noneho rimwe badusaka ngo barebe ko ari umuhungu akana k'interahamwe karaza kashika ikabutura kariruka ubwo yari afite iyo shati ya shati naberetse yonyine nuko noneho bavuga bati uyu mwana ariko si umuhungu ariko we se
mwahumye ubwenge mugira kwica ntimuzi no kureba umuhungu n'umukobwa uyu mubiri urabona ari umukobwa ari umuhungu bageze aho ndavuga nti baranyica neza kuko barasanga ari umuhungu nababeshye bagira ubwira baza umudamu wari undi imbere ndamubwira ntese barabanza uwo mukobwa wawe cyangwa barakubanza ubuse mbanze bahereze nabonaga binsatiri mbanze bahereze rambere bamwice bica umwana wanjye ndeba cyangwa mbanze atari ko ubwa butetse bwo kwa Placide wabuzanye nahano ubuse twebwe twamaze kubwira Imana ngo twakire avuze atyo nange ngirantya Imana yo mu ijuru aba bantu barapfuye n'aba barapfuye nange napfuye ubu ninde uzavuga ibi bintu nuko nabivuze ubu ninde uzavuga ibi bintu umvuga mfite akajinya Imana warokoye umuntu umwe uzavuga ibi bintu ubwo rero twari tuzi ko abana bariho bazayoberwa aho twaguye twari tuzi ko imiryango iriho bazayoberwa Imana ninde uzamenya ibi bintu biraho kureba ari imihanda yose y'abantu kandi niba ari umwe urokora abeki wa mana nkibivuga ntyo mbona umusore araje nuko ntiyo ntimunyane ati niko semetre ati nawe waje haburyo wabaga umututsi ntumva ntibankayiranye ntibam ati nawe yari umutwa sinzi impamvu Imana yakoresheje yagira ngo hari nzavuge ngo ubwoko buba mu mutima w'umuntu ntabwo ubwoko ari isura cyangwa ibi bisekuru yari umutwa twigisha nigishaga bakamujegerera ngo nta bwenge bw'umutwa yakabura bika akabura ibikoresho nk'akaba ubwo muhi yanjye arambwira ati bigeze kunjegerera barankubita urabankiza urambwira ngo byibura hazavemo umutwa umenye ubwenge yari umuhanga wa munyaneza nuko noneho atungirira neza ati ku ishusho ya Bikira Mariya imbere aho twavugiraga Angelus nyine Ave Maria ati kayigamba yanze yambiye uwo kayigamba n'ubu yamaze abantu yari umuntu utagira impuhwe ati uzagwe kuba aranyungurira ariko nkavuga ntaragiye kumva iyo ragiye kureba ubwambure bwa maitresse agiye kunyicupa noneho akanyongorera akambwira ati ni ukuri ntacyo ngutwara reka ngende nashota nkavuga ntimbayimbwa nsize abandi nze gupfa nabi ni mutima utoye ntabwo wasabye Imana ngo hazagire umuntu uvuga ibi bintu nuko aragiye nashota arambwira ati ntujye mu rugo ujye mu gihuru ejo tuzasaka ariko abenshi twashakaga naba asubirayo nanjye ndagenda nsubira ndagenda nsubira mu gihuru ndongera mpamara icyumweru ariko noneho imvura ibaye ikenya nibuka umugabo twahaye inka witwa Gakumba n'umuhungu we twabyaye muri batisimu nababwiye wigaga kwihanika akaza kurya mu rugo akari butahe nimugoroba iwabo ndetse tubagurira igare ngo rimwe na rimwe ajye arigendaho umugabo wanjye yari umukristo n'ukuri nuko ndagenda ko hagenda bya mbere ingoyi kandi ubundi ni iminota itanu kuva igatagara ujya hakurya aho iwe nsanga niwe shefu wa bariyeri nsanga arica nsanga amarangamuntu yuzuye aha yabo yishe nagize ibyago kuko ntongeye guhura nawe nyuma nuko araza arambwira ati inka zashize ati turakurya brochette niryo jambo rya mbere yambwiye kandi ubundi ikintu cyarakomaga aha diregiteri wampaye aha mpamukunda aha diregiteri nibutse avuze ngo bararya brochette n'ukuntu twazaga kumuha ihemba yabyaye biranyobera ndagenda noneho narakomanze arambwira ngo ninde ninde beata se wayi wo kwa Placide yabona ni mu nkingurire nuko tukingura se tukingura iki nuko noneho umuhungu araza uko sakinga umuhungu agakingura nanjye nkinjira mbona ngeze mu nzu ntibase waba baranyicira bampambeho kuzaribwa n'ibisiga nuko umuhungu rero arurira ku bitanda basahuye apfumura mu miseke rero idari ryo mu giturage akiramba ati ntuzabyuka nanjye ntimana izo basi tuzareba amaherezo ariko ubu bizagenda bite ndaryama nkasoma ya bibiliya nkavuga ishapure nkabwira Imana sigara noneho ibyo gusenga mbwira Imana nkaho nyireba ntiwankuye muri busogwe ntiwankuye mu masaka ya Isaka ntiwankuye ku cyobo ntiwa simfe nabi ureke genocide izarangire nanjye ntekerereza abantu ibintu mbonye n'urupfu rw'abacu nuko reka rero umunsi umwe hazaza umuntu aravuga ati umututu ati
atamututse ari ntihayoberana ndavuga nti nokutoga nokugira dute ubuse koko turanuka ubuse koko abibwiwe niki nti ni gakumba wamubwiye uwo mugabo yitwaga gakumba nti niwe wamubwiye nti kuko bahengereye wa mwana wampishaga yagiye mu ruhango ku isoko wari umunsi w'isoko nti none birarangiye ni umugore wa gakumba se bandambiwe kandi niberaga aho ngaho nta kurya nta kunywa cyakora bahaga ibyo binyama bazaga harugo nabakaga isosi yarambere ngo imwoze muri kakano nuko noneho araza ngo umunsi numwe tukaza kurya brochette narababaye cyane ko tutahuye na gakumba nkangura n'Imana ntizakumba nuko noneho nibwo ati Imana twabanje kwica ndashimira Imana cyane bari bayishe muri bo ntabwo Imana ipfa nuko noneho nanjye mutima kwibwira ku Imana y'abahutu niyo tuzagumiriza tugasenga gusa yacu koko bayishe neza kwaba Imana imwe zabaye ebyiri ntabwo ziri bube nesha tureba kuko amoko y'abanyarwanda bavuga mbese biranyobera ndacanganyukirwa nuko araza aratera dorungira ikintu cy'icyobo hano munsi y'ibere aratera icumu rye rirafata noneho arashingura ngo arebe ko ari umuseke cyangwa ikindi kintu asanga hamaraza ati sinabarahiye nuko nagenda ndapfuka ndaza ndamwegera ndakubwira nta maso yanjye azakubwira iki nari mfite ibihumbi 30 ku gitenge ubwo yayatugabanije plaside aha buri wese aravuga ati aho uzagera uzaba umukati w'umwana aho uzagera ntabwo twari tuzi ubukana bwa genocide noneho mfunduraho muha 5 ndamubwira se watwaye 4 igihumbuka cy'impa nkakirwanisha nkajya mpa aba bantu ati turiho turafata amadolari yaba mutaganda turiho turafata ati ngo iki ati ugize ati subiramo numwe ati ahubwo ceceka batabimenya yuko umpaye amafaranga atera power rero barasohoka ati nta muntu mbonye nuko baragenda shimiye Imana cyane kubw'uwo munsi reka rero nzururuke ngiye kuzana inyabarasanya zo kuhashyira hahandi nakomeretse umwana nsiga aryamye yari yafashwe n'udutotsi kuko uwo muhungu twabyaye muri batisimu witwa Manuel n'ubu ariho abibutare yari yazanye udupera noneho nanone nkajya njajanga nkamucira mu kanwa nuko noneho nibwo Manuel mvuze nti se mwakabyaramwe Manuel ko atahari ngo ajye kunzanira utuntu ndagenda hari utunya barasanya mwebwe ntimutuzi n'utwatsi umuntu agira ku gisebe kikumva ngeze mu marembo nkubitana n'igitero cy'abambaye amashara nkubitana n'igitero cy'abambaye maraso bari bavuye hakurya ho kwica za kiruri na kiganda nababwiye yewe nyagasani we ndiruka ndatibika mbona sindi bugere muri yanzu nini muri prof nirukira mu gakoni karaho ndagenda nkuri igitambaro nkigeza ndasya hari urusyo ndagenda ndasya hari udusaka bari bamaze gusya urubeteze batari umutobe baraza bati wowe uri iki bati wowe bankoze umuho nari ko have mutica umuhutu umwene wanyu nubwo muragira mute ko mugiye kwikora munda nari ko bura nuko nimwintinza ariko mwimbaza na byinshi nimwintinza njye kwitarira umutobe ejo muzaze ku urwagwa cyangwa ejo bundi ejo umusibo se ejo bundi rugashya nkasunika amasaka nkagira nuko nibwo bagiye bati tuzaza ku urwagwa ntuzarugurisha ntirakada ngurisha ntiko ari urwaba ngaba se aha naje kwicira inshuro ntindababwira ariko bati ndagenda uwo mugabo gakumba azana ibirangamuntu ajugunyaho ngira amatsiko yo kujya kumenya ntireka ndebe ko yenda haba hari uwonzi urimo ati uracyarata kwiga ati ye baba we ati zana nuko arangije nuko ndasubira nti nimva hariya muzambi nti ninsubira kururuka ndiruka njya muri plafo nsanga umwana aracyasinziriye ndaryama nuko mfata igitenge nzingamo noneho nda igihe hashize nk'iminota 20 gakumba araza ati ururuka nta munani wawe uraha aha ni kwa gakumba ururuka bamaze kumenya ko hari ibitero byaho bitaza bikantegeka kukwica cyangwa se bikantegekera abana kwica akagira umuhungu witwaga Fideli nuko atari iwacu ntabwo nabashije kujya muri gacaca y'uwo Fideli ngo muvuge Fideli yarisha akavuga uko yisha abana ntibatake akavuga ati bariya bantu nibike akaza karondora amacumu yari afite umuhungu wica by'intangarugero witwa Fideli
nuko noneho ndamubwira rero mbabarira ikintu kimwe gusa mfata ya amafaranga muha bitanu genda umwe kukabari kiri iwacu umeke umenyere utese wa mugabo Placide wabagaha ibye bite ugende ujye ku mugore witwa Ziripa naho hereje umwana ujye kwa Munyabitaru umenyere uko bimeze ujye kwa Bernard umenyere uko bimeze ujye ugende umenyere uko bimeze ati sawa aragenda aragenda giwacu yagarutse nimugoroba nko mu masaa 10 nani ngifite isaba taraye inyambura nuko araza arambira ati ni uretse ni nabantu ni wanyu kugira ngo uzamenye icyatsi ati barashenye bahagabanira amatafari bahagabanira amategura ati zanzu uzanyenye nta nimwe ihagaze murambishya kugira ngo nkunde nsohoke ati abana barabishe ku wa mbere ati ngo nta n'ibisinde bashyizeho ati kuri progre ni umuntu uko imbwa ziriho zirarya uwo kwa Ziripa ati Ziripa ngo baramumwambuye naho Ziripa yamenye ubwenge amubonye arambwira ati ntamwanukira aravuga ati nimvuga ngo arahari aramwica si ibyo nirebera hari pardon bagira we yamenye ubwenge ntiyavuga nuko kwa Munyabitare ati barabishe kuwa gatandatu na Munyabitare ati barabishe ati kuko inkotanyi ziriho ziravansa ati barabishe ngo batazavuga uko byagenze ndambwira nti nibyo ubwo yarazanye imivunde yarazanye amashaza yarazanye ibintu mungu wanjye nuko arambwira ati rero ntabwo none gena kigabo wikwipfurika mu nzu abana barapfuye nti nibyo nibyo mbwira nibyo inzu yawe irabeho urabeho umushimirire Emmanuel ntahari umushimirire uti warakoze kandi namwe mwarakoze kuko byibura iyi minsi maze aha ngaha ikimana ingenera ndakize nuko ndasohoka ngenda manywa vanivugisha nuko nikora nuko n'abana bajye barapfuye we umutima ukavuga uti yakubeshya niye ba mana yanjye we ntigupfakara no gupfusha abana bingereho icyarimwe ntiwacu sare iki gihari ntihari icyiza cy'abimasango nti ntacyo nti data ntabwo yongeye kubakira ntawuva mumva kabiri ntawuva mumva gatatu nuko ngenda nivugisha mpura n'abagore basahura bakavuga bati iki cyataye umutwe abandi bati tumwice abandi bati reka data ndaza umutima numva urambwiye ngo jya kwaka Mutabaruka amasa isasu kuko Mutabaruka uziko ari we watangaga imbunda yari perezida wa MRND nuko noneho niwe ari perezida wa Muvoma hariya ndagenda uwo duhuye nkamubwira nti ndagahimbwa itanyica batuye yarasaze ngeze hariya kuri Serekere barantangira bica umugabo n'umukobwa we ndeba bakabaga ihene bakagaruka bakamukeba ntabwo iyo foto nayo izanyibagira mwana w'umukobwa arabahenda henda baraka baranyicaza ndarambya ndabwira ngiye kwa Mutabaruka bati Mutabaruka wacu batoye bati Mutabaruka wacu bati genda ndagenda nubonye nabwo ntitu ntibazana Imana ngo izabahoza y'amaraso ariko nkahinda umushyitsi cyane hibuka abantu bagiye bapfa turi kumwe ariko amaherezo yanjye n'ayahe ndagenda rero ngeze kwa Mutabaruka umugore we yari umwarimukazi twari tuziranye twaremanaga inama na Mutabaruka yigeze kuba inspekiteri nuko bati we ntibaduhaye raporo ko Mutabaruka bamuhaga raporo y'abapfuye azana registre rwose ndabyibuka neza no muri sara aho yari yicaye yanze no kundamutsaho noneho atari ko se bishoboka bite kwa president kwa director ntibavuze ngo mwarapfuye arareba ati nabana ngo barapfuye arareba ati we ntibagutsinze gatagara ati abantu ntibakubonye uri ku murongo ntubwo nuko byagenze ntabwo nje kukwako maze ngira kakaje nyine nababwiye ntabwo nje kukwako ubuzima sinduta abana banjye sinduta umugabo sinduta abantu ba mwishe mureba njyewe ndababwiye ngo ni munda se kuko natinya umuhoro arasohoka Mutabaruka ajya kuzana igitero umugore we araza arambwira ati buriya ni kuriya bigenze nyine tugiye gupfa mu kanya nuko noneho arambwira ati ngwino aragenda ashyira mu kazu k'inkoko bahororaga inkoko araza igitero kije abwira umugabo ati ariko ubwenge bw'abatutsi urabuyobewe musiza hano none ndamubuze Mutabaruka atari kuriya mugore umenya ari igine
ati bishoboka bite numuzimu niki ati nimundi nibaza gukunta tapfuye ati menya ari ishusho ndaravuga ati ariko ati gyewe birambabaje ati inkota nyimaze kumva ko zageze zambutse rwa busoro ati rero twari kumusigara nakazavuga ko twamuhishe ati duhishije ati kutanyiza tudesha ariko uzikura gacuca tukumugore we ati rero uravuga ngo abana be barapfuye ati haramuki wa babawe ati kandi ndabizi namwe muri bw'imaranira ubwanyu atari ko ati yaba nari mubonye gihe ngo ngire ka kajojo ba barabaporoso ngire ka kajojo ba noneho mutabaruka igitera kizanye kirambura bishe umusaza wari haruguru nuko bati nama yiri mufite muramuhishe asubiye ku irondo umugore nibwo yankinguriye anshyira mu nzu arambira ati dore urufunguzo yewe nzajya nikingurira kuburyo na nyina wa mutabaruka yigeze kuza niba ari umuhungu we wari wamubwiye umuto kuko yari yambonye unyina araza ngo ah ngo mbonye igihuru kibyara igihunyina ngo wa mugore wansohokeye mu nzu y'umwana ariko kuko umugore wa mutabaruka yari yarambujije arambwira ati niyo haza mutabaruka akavuga ngo azajye kuzana abafundi baze bicuruje ariko ntabwo ntuzagire ukingurira nuko ngumaho umwana rero reka bazamuzanira amata amata agenda kuroga munda binyura inyuma uko asomye hu uko aso agenda azana urukombe rwanida mwicazaho nuko handi yatemye mu kanwa azana ubuki azana isogi arabikububa azana ubuki dushyira mu kanwa nuko birangiye tugiye kunywa noneho ndanyuye inyumba ndakingura bari bafite akaradiyo kari muri saro ndakingura ni none se ngiye kurikora uzi ko ngiye kumva bafata numva muhabura none hicyakira bakibonetse da nuko ndanka ariko ndagenda nshyira mu muri fo apasenda ndare ndumva nuko numva ko bageze inyamiyaga ndavuga basi ni na abimasazo nayo inkotanye ubundi nari maze no kurambirwa mvuga ngo nishaka ariko ndavuga nti bene wacu nibaze tubabwira urwo twabonye wo niyo namara kubibwira umwe ngapfa ariko agasigara amenya ayo mateka tukumva amasasa aranyuranye tukumva ntabwo ari bya bindi barasaga umuntu ndapfukama ndarambarara ngira imana ni imana dufashe uburi ngabo nto nini uhagurukiye kudutabara urwana uru rugamba ivurugutire gutabara basi two kumera nka Sodoma ni Gomora hagiye gatoya gato gasigara kazavuga amateka ngiye kumva numva mutabara ukoraje ati muhambire ngiye kumva numva ati inka n'inkoko bibanze bigende ngiye kumva numva araje ati turiho turacukura indacyo ariko badusatiriye reka ye umugore araza arambwira ati rero wikorere umufuka ugeze aha batakumenya arambwira ntaho njya uragira ngo uzavuge iki nti ntaho njya mwanyambuka na si wacu ko mugiye muganira murangeza hehe nifitiye n'intege nke ntaho njye uratusigarira mu rugo se ni wowe uzunguye nti ndabibasigariraho nimuza muzabisanga aragenda barahambiriye ndareba ku jisho ndagenda njya muri soya mu rutoki baraza barahiga barashaka bati muri rwo mushaka se baze kudusanga aha ariko noneho mbona abanyamayaga abana ihene ibintu ndaho nkarunguruka tukajya kumva tukumvise se puu rigahita na za voka zikagwa imana niyo yatwirokoreye imana yo mu ijuru kuko amasasu aturuka za gacu na ramforu ya simba yari yavuye ku gikongoro n'akabagari kari kazanywe na rutiganda na mpamo bari baje kwimira amasasu ubwayo yari kutwicira akatugwaho ariko imana yarandinze irantwikira hari benshi yagiye isanga aho ngaho imana irantwikira n'ibirebire nta hari twazagira undi mwanya ariko jenoside yarangiye ndaho noneho nza kujya ku wundi mugabo nari nzi ufite umugore w'umututsi ndahajya iryo hindiri ryabaga ariho turi umugabo agatinya guhunga kubera umugore we amasasa akaza agakubita ku nzu tureba tugiye kubona tubona nta muntu ukigenda nta bintu bikigenda noneho twari twaraboze rero ngiye kota akazuba mpebutse haruguru mbona abasirikare babiri ndavuga basi egiriye umugisha ngiye kwibonera imbunda intase nta kundi baraza bati we bati mama
batahuraho kuri iki ko abandi bahunze wowe uraha nabwiye ko nagiraga akantu kakajenya ndi naha ndi si wanje umva rero mbabwire niba muri abakiza ni mukize niba muri abica kandi ndagaya batanyica niba mukiza mukize niba mwica ariko abantu bise baravuga igiswahili kandi abo kwa kinani bavugaga igifaransa n'ikinyarwanda numvise bavuga iki ikiswahili n'icyongereza ndavuga nyamara ibi bintu byahindutse mbwira nabo twari kumwe n'ubu bajya bavuga bati nkaho nabarabitaga ibyitso wabwiwe n'iki ko inkotanyi zatugezemo mbwira abo twari kumwe nti inkotanyi zatugezemo udapfa arakira ikindi cya kabiri nubwa nyuma nubwa mbere ndaya nizibazo zirankiza nizitabazo ndagenda abanyice sinzongera kubateza ibibazo nti nubwa nyuma ndaya ha ubu nyine tujya duhura bakambwira bati ceceka bati nta muzindutse watashye ku mutima wundi wari ubizi tubabarira bize mu bamwarize mwaya wari ufite uburyo ubizi kugira ngo uvuge ngo nta nubwanyu muraya aho utaza aho uri bugane ariko hagati aho hari abandi bamama twari twihishanye noneho igikuba kiraza ngo bari busake barambwira ngo tujyane kandi umwe yari mubyara w'umugabo wanjye ndabarahira nta hantu njye numva ijwi rirambwiye ngo uguma nihisha mu ibarizo inyuma y'urugo bo baragendana amagingo nayo ntituzi aho baguye abo nabo njya mbibuka nkababara kuko twamaranye igihe hakaba umwe w'isuku uvuga ati nimutuzanire amazi tuyacanire ntituzanywa amazi adatetse bakambwira bati ariko abatutsi muri abatetse amazi adatetse ariko wagize ngo uracyari wawe mbese bakacunaguza nuko bari barabambuye rero inkweto nuko nkabaha pantufure zanjye umwe akagenda koga akambwira ati gukandagira hasi byangoye ambwira ariko uri mu biki nuko ubwo rero nibwo bamanutse baraza ndababwira nti niba mukiza barambwira bati ntugipfuye nitwe nkotanye ye baba we mbega sinigeze ndira hagati muri genocide ariko nararize ndigaragwa baterura umwana yaba ibiriragwa ndababwira nti umuntu yarambwiye ngo iyi niyo ngabizankingira barambwira bati nta kibazo nti bibiliya yanjye ntabwo nayisiga nimuyiterurane n'uwo mwana cyangwa nanjye ndayifata nti nzayigira urwibutso nuko ndibwira nti abantu bateruye umwana w'umuhungu kuko nyine nta kabutura yarafite kagashati naberetse abantu bateruye umwana w'umuhungu ubu aba bantu nabakiza ntabwo ari abica turazamuka ni ko amasasa turiho baritanze imana y'i Rwanda baritanze imana igihe bibukiraho baritanze njya mbashimira cyane niyo mbonye umusirikare numva naca bugufi nkamushima cyane nibwo rero ndababwira nti nkotanye namwe barabica aba bose ni interahamwe mwebwe se neze mwatinze hewe bati twasanze urutindo baruciye tugende rero bambwira bati ese ko watubwiye ngo hasi iwanyu ntiwacu ni Nyanza ntabasaza barabishe bamanuka bumva bababaye abana batoya abagabo bacu ntabariho mbese ndavuga nawe nk'umuntu ubonye uwe nuko baragenda rambere baramwondora haruguru aho hari amabuwate do conserve ziriya za sardine na za nuko baramuha nuko baraduhumuriza babandi rero barirutse bamwe twari kumwe barirutse baraje barambwira nti mwaretse mukagumaha bati inkotanyi ziraba ntituzabagwe na bene wacu ntimusubire no kuvuga ubusa nihari imirizo mwabonye se hari n'amatwi mwabonye ntibatubwira ngo ntimusubire no kumbwira ubusa nuko bariruka bagarutse nyuma nuko nguko uko nahuye n'inkotanyi nguko uko jenoside yarangiye baratujyana ariko bagarukaga gutera batujyana amayaga kugira ngo batadushimuta ku mayaga mpabonera ibibazo cyane abandi bagahura n'abana babo abandi bagahura n'abagabo abandi bagahura n'abavandimwe nkashaka umuntu nabona nkaheba kurinda tuzava imayaga ku mayaga twaratekaga kujya kubona ukabona igisasu kiraguye bajya gusagata gushaka ibyo kurya imana yari yaramfashije ifunga appareil digestif nta kurya nta kunywa numvaga nta n'icyo nshaka abana banjye bamaze gupfa nyuma inkotanyi zanjyanye ku matongo nsanga barashenye nsanga kuko abana barabishe mpashyira uturabo ngo ntazahayoberwa kuko twaragendaga amasasu yari akivuga nyine bakiza uzi ko bigeze no kuza gushimuta abantu i Nyanza inkotanyi zikarwana zikabarukana nuko kugeza rero birangiye mbaza amakuru barambwira bati ni wanyu harashize nta muntu uriho nta muntu uriho na buriya bwisenge neza bwanjye ndera nabubonye nyuma bwaravuye mu mirambo bugendana n'izo mpunzi zijya Kongo burongera buragaruka
nuko kibyo bumarambere disunyuma gatoya muri yonzere musaro wacagamo hari urugo basho kujyamo wahongiyemo rw'umusango butaka niko butubita yitwa Jeanne yitwa Jeanne atuye gatagara n'ubu hari no kwa mutabaruka umudamu yitwa Venancie umudamu yitwa Venancie kubera ko yangiriye neza umugabo we rwose yari umwicanye ruharwa ariko umugore we yajyaga anyuza amakanarira nagiye kumusura muri gereza kuko yari afunze bagira ngo bamubaze uko ibintu bikorwa muri gacaca nagiyeyo nsanga hari undi mupasiteri wa mu Ruhango yahishe amuhisha mu kidasesa nababwiye nsanga hari undi muri Corps Defense nawe yari umwana icyo gihe yaramuhishe twari batatu tuvuga ko twagezeyo bidakuyeho kwaba abo yiciye bamukurikirana ariko natwe twavuze uko ibintu bimeze kuko nashatse naravuze nti ugirirwa ineza n'uwo yagiriye ngo abagire Imana none reka bibaha isomo yuko iyo bahisha benshi baba bavugirwa na benshi bimuha isomo yuko ibyo umugabo we yakoze tubigaye ni na hari abarokotse mu muryango wawe ese mwongeye kubona na gute urumva nari mfite Lambert impetse naje kubona uwo mwana Denise yari yarahunziripa yaramuhunganye yarinda nawe hagirira ingorane cyane yajya yabaci agacika uwo wamuhisha akajyana n'abandi bana kuvomaho mu nkambi bagashaka kumwikirayo hari ubwo ziripa yamutangiye amafaranga bamufashe byarangiye atubwira inzira y'umusaraba yibuka bike kuko yari afite icyo gihe imyaka itanu mu by'ukuri yibuka bike ukuntu bamukorezaga nk'isafuriya ishyushye ukuntu bagendaga ariko nyuma baje ku umusirikari yaje ku abasirikari bara PF baje kubabona barababaza babaza uwo mudamu ati uyu mwana ni uwawe ati ni uwanjye ati atese abana b'iwacu baratukura cyane atatese ati ko tureba nuko arababwira ati umuhungu wanjye yamubyaranye n'umututsikazi umututsikazi aramumujugunyira uyu mwana yakurikije isura ya nyina ariko ni uwanjye ni umwuzukuru wanjye nuko bahamagara umwana batese bati uriya ni mama wawe nuko bavuga rero mu bwana bwe ati urumva mama ngo baramwishe ati na papa baramwishe ati ariko n'uyu ni mama nyine ati ni mama bati mama wawe ati yaturumva ati na Joyce baramwishe ati na yumva ko hari akarorasi yafitanye n'abapfuye nuko noneho abasirikari bashyira ziripa na Denise mu modoka baramuzana baza ku mayaga basanga twarahavuye umusirikari wundi w'inkotanyi wari utuzi witwa Xavier nawe wabo barabishe twari duturanye kwa mudacumura barabishe cyane nuko araza arambwira ati hari umwana wawe ariko ati nabonye aturiya mwana si uw'iwanyu kuko Xavier yagiye mu nkotanyi ariko yarabanje gukorana n'umugabo wanjye nuko Xavier rero ndamubwira nturanshungira iki koko hano kwa mudacumura bashize wowe uranshungira iki arambwira ati byihorere yangaga kumpungabanya kuko nasaga n'umuntu utakigira n'ibitekerezo nuko ubwo rero yaje kugenda abwira uwo mama ziripa n'abandi ati mama w'uyu mwana ariho muzagende byababereye nk'igitangaza ariko ubwo ndagira ngo nkubwire bamuzanye nari kumwe n'undi mama bita Rusi umwana yari yaranyibagiwe yari yaranyobewe yaramukije Rusi nk'aho ari mama we nuko Rusi ararira ati dore mama nuriya barabyimbye ibirenge barabaye nabi nuko kuko nahuye na Denise nyuma nanone hari undi rero Dieudonné nawe yari kumwe n'abashiki be babisha hari na nyirakuru na nyirasenge n'ababyara b'umugabo ba papa we n'abandi yavuye mu izo ntumbi za progrès we n'undi mwana witwa Mudenge byanamukuriyemo guhungabana na se na nyina bari aho nawe areba uko babanje kuviyora mushiki we na nyina uwo mwana n'ubu yarahungabanye ariko twaramuhumurije ubu twagerageje no kumukura mu bukene tumuhe nka tugakora uko dushoboye ubatangiye kuba muzima rwose urabona bigenda ariko mbere yabaye n'indere gihe kirekire Dieudonné rero yaje kuva mu nkumbi ariruka hari umugabo wundi twari duturanye aramujyana nijoro w'umuhutu wicaga nawe ruharwa yanaguye muri gereza
baramujyana n'utazapfa aramujyana hanyuma ageze hajya muri ruferi na Nyanza arateruranaga imbere ntabwo yari kunyura kuri bariyeri yo kwa bikoma baturutse inyuma kuri etefu ajugunyayo nuko padri araza uri bari abapadri bari abantu bazima simose n'undi witwa Giorgio Vito Diedone rero yatowe na Giorgio Vito agenda asengaho agira ate aramujyana mushyira kuko baramuhize cyane abantu biwacu bamaze kumenya ko baravuga ngo kwa Placide ngo hari umwe wasigaye nuko noneho bajyayo umugore witwa Julien arahasirisimba cyane ngo yarampishe ngo none nanze kuguma mu nzu ngo nimba mumuhe amunshyire abeshya hanyuma n'abandi nabo bo kwa Buruno bakoze genocide itegwa bari banajijutse hari abana bitwa banyereri yaciye amaboko hari abantu yakoze amarorerwa umwe rero arafunze witwa Paul undi yacitse gereza ubu aragenda undi witwa Kabanda nawe abahanze ariko barisha icyo bita kwica nyine nabo badirijaga abantu nabo babiplanifiye n'abanyanyanza bose bazi kwa Buruno kuko bajyaga ni Nyanza nuko ubwo rero mu byukuri Diedone yabaye utazapfa nawe ngo iritazapfa irizaba imbuto irizaba imuto ntiri mungwa nuko noneho padri aramuhisha baraza akababwira ati nimugende muhisha uwo nguwo nta mwana wageze aha nuko Diedone ariko karyo ari muri babana padri yari yarakoreye ifishi ngo bajye mu Butaliyani ariko nyuma Saveri nawe Imana imuhe umugisha yakunze kumva bugufi aragenda agezeyo asanga aravuga ati ariko uyu mwana arasa nabo kwa Placide aramuhamagara aramubwira hari n'undi musirikare rero w'inkotanyi witwa Mushimire hariya bavuga ngo kwa Mushimire Kimironko Mushimire ngo akabona Diedone arasa n'abana b'iwabo aravuga ati ese bavuye i Kigali barahunga bagera hano noneho aramukunda aramuhamagara mugira akadogo nyine we n'undi witwa Dorunesi bari barokokanye ari babiri kuri uwo musozi wacu nuko abitaho cyane Mushimire rwose nuko noneho Savera hageze aravuga ati ariko uyu mwana arasa nabo kwa Placide aramubaza Diedone rero we yarafite imyaka 9 aramubwira ati papa yitwaga Rucyahana Placide mama yari Beata nuko aravuga ati biyatarera ariho umwana arishima ariko se ko bamutsinze gatagara induru zavuze ngo n'amafirimbi bagashaka no kujya guhekesha umurambo we ngo bawuzane ngo abantu bose bawubone kuko batabyizeraga bagasanga bamuroshye mu cyobo niko akundi rero nari ngeze imbere y'icyobo nuko noneho araza Saveri arambwira ati ngwino tariki ntigiye kukwereka nagenda ngeze kwa padri nsanga Diedone arahari namusanze mu gipadiri bamuhisha pure bamuha imyenda barambwira bati twari twaramugize uwacu bati none uguriho bati ese bamurekeye aha ngaha akazagira ubuzima ntoya reka reka tambere abonye umukuru we none ngo ndamusiga aha ngaha ariko umutima jyewe urambwira ngo nimujyane bamwijyaniriyo ngezeyo Diedone aranyangira barambwira ati nta bundi butandukane nawe nuko ni nawe wambwiye rero uko bagiye bica bimwazi ibindi atazi nabimenyeye muri gacaca kuko nabonye n'abanjye abandi bisenge neza abanjye nabo hari umuntu warokotse yari burgomestre wa yari meya wa Murama Nkomero nawe yafashe uwa murumuna wanjye watoraguye mu bana bagenda abasha kumenya izina ryacu amuvuze asanga uwo mugabo nawe yari directeur kimwe na Placide aramutwara aramunzanira nagiye ngenda mbega mfite babiri ba murumuna wanjye Françoise na Francine uyu Françoise yaranakuze ubu ngubu bari muri masters hanyuma hari Francine nawe arangije secondaire hari babiri ba musaza wanjye wa bucura Donatien na Eugenie bombi bari ku université Donatien baranarangiza uyu mwaka hari undi witwa Claudine twashyingiye hari muri mukazi wanjye umushiki twari tumaze iminsi mike tumushyingiye hari namurumuna w'umugabo nawe yakoraga ku Rusizi cyangwa ngo hanyuma noneho bikubise arambuka ahungira Bukavu ni nawe waje kudushakashaka yari yarize arihirwa n'umugabo wanjye na mukuru we amurihira Burundi kuko muzi ko twajyaga gushakisha amashuri hirya ubu rero nawe niwe nsabira umugisha w'Imana
kuko ari we waje akatubwira ati tuzabaho naho ibitambo bibigiye ati abana twareranwe nabo bawe barapfuye ariko tugerageze gutegereza ikimana idushakira kuko nagiye mbabona ubundi imiryango yarashize cyane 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 mu bana bawe habasha kurokoka batatu batatu irambere nari mfite na Denise wahishwe na Zilipa na Diedone wahishwe na Giorgio Vito na Nuria wundi witwa nibagize naryo yitwa Eros abo bana yanahishe abanyenyanza abana benshi bahishwe nawe bamukoreye igikorwa bamuhinka bamuhane urwibutso ese washo kumenya aho abandi baguye babashe waba warabashije kubashyingura mu cyubahiro tubura uko tubivuga hari abo twamenye hari nabo tutamenye hari abo twamenye ku bwa gacaca abantu bagashyira imitima yabo hamwe bagaca bugufi bakadusaba imbabazi bakatwereka n'imirambo yabo hari abandi banangiye umutima n'ubu babonye urwaho ahubwo bakwica umuntu rero data bamuroshye muri Nyabarongo na mama bamurohamo ariko nawe ruramuruka nka kuriya nangiye gusogo yandutse agarutse mu rugo bamusubizayo aranga ari yari yangira nawe umubyara wanjye nababwiye gicari muri 73 twirukankanye bamuroshyemo hanyuma nawe ntirwamujyana ruramujugunya bagarutse gicari barongera bamusubizamo bwa kabiri noneho bamusubizamo bamuciye amaboko ngo atoga yarazi koga cyane yari yararagiye kuri Masango mama rero arabangira yicara hasi mu rugo ati ndaribwa n'imbeba zaha ndaribwa n'iki mu nyice narabakamiye mbahamata na sinsubira guhaguruka barakubita aranga hanyuma namutaburuye mu cyobo cya metero 12 mu gikari aho tuwarete yari iri hanyuma murumuna wanjye nawe naramushyinguye ariko nsanga imbwa zaramuriye n'utugufa gusa twaruseke n'agahinja yari afite n'umugabo we nyine narabashyinguye musaza wanjye n'umugore we twarababuze nyina se wabo bana abo bana rero bakunda no kumva ibibazo cyane kuko bari bakiri bato ntabwo nabashije kubashyingura hari abo nashyinguye hari nabo ntashyinguye n'abana banjye narabashyinguye narabashyinguye kuko bo n'urwibutso ruri i Nyanza rwabo narabashyinguye umugabo rero nawe bamushyize mu modoka hamwe n'abandi twabibaho hariho twabajije hari abana bitwa ba Clementine na Sofia babanye Nyanza base bapakiriwe hamwe nabo twarabajije barambye ese watekerezaga iki ku bantu bakwiciye imiryango yabo se ubu ngubu ubatekerezaho iki mubanye mute muri abanyiciye rero sinabyumvaga ntabwo nabyumvaga naribazaga ariko nzarebane nabo gusa niyo ntagira ijambo mbabwira ndebane nabo gusa numvaga nzababaza ijambo rimwe ntimwaduhuye iki ubu rero harimo umwe wanyandikiye ansaba imbabazi iretere sinayizanye yanyandikiye ansaba imbabazi abantu barayizi kuko yayanditse ari muri gereza iteraho kaje pariki iteraho kazice ngiye kubona nibereye ino mbona nyina w'umuhungu azanye urwo rupapuro rusaba imbabazi ndabihorera ndabyihorera mbikarasa sans suite noneho urwa kabiri yongera yandika urundi rwa kabiri nibwo nagiye rero ndamubaza ariko wifuza iki ushaka iki ubundi se twakugize dute ubundi hari ikibazo nuko atoya ndagira ngo mumbabarire umugabo wawe na Bernard barandihiraga none nakoze ibara sinagira icyo nkora nabaye ikigwari mbese ararira hanyuma turamubwira tuti twebwe ku giti cyacu Imana ishimwe ko nta marasa turi ku biganza ngo tube twarakwishe none tuguhaye imbabazi ariko gutanga imbabazi nabyo biraruhura rimwe na rimwe kuko iteka iyo nagendaga naba ngiye kuryama naba ngiye kurya navuga nti ndariye Manase yitwa Manase najya kuryama nti Manase ubonye ngo agicire umugabo agicire abana Manase nabona n'umuntu ujya gusana Manase nti kuriya si Manase Manase yahoraga kuri jyewe ariko maze kumubwira ngo nguhaye imbabazi sinakubwira ngo ni formule ki mwana wa sinakubwira nasubiye inyuma ndeba ibitangaza Imana yankoreye nababwiye bike hari ibindi byinshi byo muri genocide nabonaga Imana indinze ariko maze kumubabarira natandukanye na Manase numva biranarangiye nkata nk'akagozi n'ubu mwibuka ariko ntanze ubuhamya ariko ubundi ntaramubwira ngo ndakubabariye waracyari muri gereza hari n'abanyamahanga bifuje kujya kumureba ntimuze tugende mujye kumureba
hari uwandikaga igitabo kuri gacaca aragenda arababaza n'ubu we aracyarira ariko kubera ko yafashe abantu ku ngufu abadamu ku ngufu ni icyaha nyine kubabarira ntibikuraho igihano kubabarira ni icyaha burya ntabwo gikuraho ingaruka ushobora mbese kubabarira kubabarira ni nk'uru uruyuki cyangwa ivu biri kuriye iyo urekemo urubori uragumiriza ukabyimbirwa cyangwa hakakurya ariko iyo ushinguyemo rwa rubori ukajugunya ni ukuvuga kubabarira bigutandukanya na bariya bakazihanirwa na nyagasani muri rusange jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda uyitekereza kwite ni ikintu kibi cyane iragatsindwa n'imana jenoside ni mbi abatutsi barababaye bose ugacwa we uzi ko hari abagore n'abakobwa bafashwe ku ngufu ubu barwaye sida uzi ko hari umuntu bamariye abana ikintu asigaranye ndi umukansera hari uza akakubwira ati umwana asigaranye si uyu nonsa ibyo bininanywa buri munsi mu bukene jenoside yashenye amazu imyaka 20 kabishize umuntu atarabona aho kuba akigendagenda kandi yari afite amazu nanjye ndiheraho ubu sindabona uburyo bwo kubaka nabanje kurera abo bana ngo babanze bige urumva jenoside izira icyarimwe na nyogosenge uri Butare n'undi uri ku Gisenyi n'undi uri ikabasangayo jenoside hari umukobwa mperutse guha kanseringi bamuciye amaguru umuryango wose bamaze kugeza muri Nyabarongo ararokoka araza arambwira ati ndiga umukobwa utagira amaguru ngo nzamara iki ariko hamwe no kumuhumuriza ndamubwira natwe twari tuzi ko ntacyo tuzimarira mbabarira wo kuzasabisha amaboko wasigaranye ubu ndakubwira yarangije ni muri sansiye yararangije jenoside ni ikintu cyahemutse kandi cyanashenye sosiyete nyarwanda abo mwabanaga ubu urabikeka naho tubababarira ariko harimo ikintu nabo ubwabo cyatumye umuryango nyarwanda usenyagurika jenoside yabaye mbi cyane yasize abana b'imfubyi uzi kugira ngo umwana asigarane afite umwaka umwe cyangwa ibiri ab'imfubyi buri uzi kugira ngo abafite itandatu arere burumuna bwe uzi kugira ngo umwana akubaze ati papa yasaga ate uzi kugira ngo nabajije umukobwa umwe nari ku kuki mu bukwe wariraga kandi ubonye umugabo witonda kandi ubonye ibirori nari yari yansabye kumubera mama nti burya wadukojeje isoni warize nuko arambwira ati we ko wazamuye amaboko ati kuko iyo mbonye umwana w'imfubyi ashyingiwe iyo mbonye umwana w'imfubyi warangije niyo ntumiye njyayo muri graduation iteka ndamburira ibiganza imana nkavuga ngo warakoze wabaye nyabugenge n'ubugenge bwayo umwana w'imfubyi mu gukura atagira shinge na rugero ndakubwiza ukuri rero ibyo bimpa ni nabyo bimfasha mu guhumuriza abantu ndeba imbuto zivuyemo hari benshi bacitse amaboko ubu bandikishije akaboko k'imoso ubu ngubu naba lisansiye ba Fred n'abandi naba Bosco nasanze impongwe n'abandi ngewe ikintu nishimira ni ukugira ngo jenoside tuyirwanyishe icyiza rwose tufatanye yaba abantu bakundaga tugafatanya hari urwango tukahashyira urukundo kandi ni ukuri jenoside yabaye mbi umva nakubwiye utuntu tw'iminota 30, 20, 10 iminsi 30 yatubereye nani n'ubu kandi n'ubu uzi kujya gutaburura umuntu warebaga abo bana banjye n'abarebaga bamwe ni inkumi bari inkumi ndakubwira ngo iki nta mwana w'iyo jenoside bayivuze numva na aha naho ni umugabo wanjye tukiri abafiance 73 imaze guhita abantu bongeye mu buzima busanzwe hanyuma ahangaha twari tutari abana tukiri abafiance ubusirimu bwari butangiye nyine urabyumva abantu bifotoza uyu niwe nanjye uyu niki hanyuma uyu ni muramukazi wanjye yashyingiwe n'uwo wapfakaye tukimara kumushyingira ku iyi foto aha ni kera ariko ni kera mbere ya jenoside ku iyi foto hasigaye ngira ngo yewe n'uyu n'uwo wize i Burundi n'uyu ni uriho uyu ni mukuru yarapfuye ni nyina yarapfuye ni mushiki we Joyeuse na Claudette bari bakiri aha rero hariho Dieudonné na Denise uyu nanjye n'uyu ariho ni Drosera bamwishe nawe akimara gushyingirwa nta n'umwana agirana magingo nayo
n'uyu aba babyeyi bose n'abasaza banje barimo na ah harimo abantu batatu n'uyu mugabo wari warongoye yari yarapfuye n'umukazi wanjye yabaye umupfakazi ariko ubu nyine Imana yaramushumbushije nabyo ndabishimira Imana twabanje kubana rero akimara gupfakara hanyuma nakubwiye ko twari abakristo ubu ni ubufoto napfuye kugenda ndaruza uyu yari umuprofeseri niwe wari pare akaba namubyara wanjye uyu yarapfuye n'abana b'umunani ntaganda yari afite dispenseri umubyeyi ari na profeseri hanyuma ahanyine urare barambere yabatijwe uyu mupadiri n'ipadiri furaha baramwishe ahanyine nakubwiye ko twari abakristo twarabatirishaga hanyuma aha hari nagira ntya kuko uyu nguyu uyu ni umukobwa wanjye uwo w'umuhanga witwaga Claudette aha ni muri 92 ubu bamwishe nyuma yahaho imyaka ibiri urabona ko yari mukuru urabona nyine uko abana basaga uko ba uyu yamye kuva muri mu wa mbere abo wa mbere niwe wavugaga hari agafilimi documentaire mufite niwe wavugaga ko azaba dogiteri uyu mwana rero bamwishe bamuciye intoki ngo umva ko yashaka kuba umuganga n'iyidode nuko byarambabaje cyane izina rye Claudette umugwaneza Claudette akomeza noneho aha naho twari twabatirishije n'abagore yuko twa uyu mugabo yari yarahishe umugabo wanjye muri 73 biga kwa Ruvarusi uyu yari yaramuhishe baba mu Bubiligi uyu yari yarahishe umugabo wanjye bakiri abanyeshuri ba secondaire ubwo rero twabyaye uyu mwana witwa Olivier hanyuma aravuga ati reka Olivier aza mu byari muri batisimu yamugiriye neza uyu yari umugabo wanjye yamwituye kumuha inka mbese bari inshuti magara uyu niyo mpamvu rero nakubwiye ngo twabanaga neza urabona iyo umuntu ajya guha undi kumuha umwana we ngo amubyare izi ni izisanzwe aha nanone ni umwe witwa Germain Lambert yari yabatijwe iyi ni yayindi mwabonye aha uyu baramwishe uyu ni Padiri Ladislas w'Inyanza aha nanone ni Jeremy wari wabatijwe twarabatirishaga twari abakristo nanone hano umugabo wanjye aha nanone uyu nawe baramwishe aha ngaha twari yari yagiye kubwira uyu amubwira iby'ubukwe bafata ifoto rero aha urabona byari bikiri intwari blanc aha twari twashyingiwe foto ampuleri zari zitaraza urabona ahangaha foto ampuleri zari zaje hanyuma ahangaha rero ni aha ni amafoto y'ubukwe iyi ni yayindi nyine iyi nayo nkunda kuyibika kuko ntabwo nazanye iyo bibiliya ngo nyibereke ariko hano ibigaragara ni iyi bibiliya n'aka gashati karambera aka ni urwibutso cyane aka ni urwibutso aka ni agashati karambere iyi ni iyo bibiliya ya wa mugabo nababwiraga iyi narayibitse n'ubu ngubu iba mu rugo uretse ko mfite inshya ariko ni urwibutso
nahise Bible miracleuse bibiliya yibitangaza niyo yatumaga nigiza amahwa hirya ntampande niyo nakubise za yambwa zari zije kundya niyo najugunye nkabona inkeri kandi nari mpamaze igihe mbese mu byukuri nakagashati rero ku rwibutso ikabutura yo bari barayijyanye ntago nababwiye byinshi hari naho nageze umusore arankubita ubaha hose ni funira arambira ngo nzabyumva nshaje antwara imyenda sigarana kajipo mbese nkamwinginga nkamubwira arayitwara arambira ngo nimbaho nzagura indi hanyuma aha rero ni urwo rwibutso na urwibutso rwaho hambye ubwo nagiye gutaburura njyana serike eshanu ngira ngo n'abana banjye batanu n'amabukwe nyine ngiye nsanga n'abantu 370 mu cyobo subira rero kwikopesha za serike hanyuma turabashyingura neza ndishyura ndarangiza hari ibintu byagiye bidukoma mu nkokora wavuze ngo genocide no gushyingura twashyinguye mu bambere nta ari twe twizizira urumva rero gushyingura abantu 300 abenshi ni imfubyi twari kumwe nta shinge nta rugero abandi ari abakene icyo gihe twanarishye ndabirangiza aha harimo uretse ko batubwira ngo tuzongera tubataburura ariko noneho leta izabidufashamo ariko aha ngaha twariziziraga n'inshuti nyine nuko noneho aha ni wa mwana akitangira secondaire yifatirije agafoto agitangira secondaire yigaga mu ishuri ry'ubuganga riri Kirinda aha naho yari yakomejwe uyu ni umukobwa wacu w'imfura Joyeuse yari akiga 6e primaire hanyuma uyu ni nyogokuru yari afite imyaka 94 kwari no gucishiriza ubundi yari mukuru cyane reba nawe kugira ngo uyu ubukimubarira mu bahutu n'abatutsi koko mujye mumbwira dore tutsi yasigaye rero niko bamenyaga abantu hutu barayisibaga twabakayisiba natiralize bakayisiba hagasigara tutsi ndebera nawe uyu muntu undebere iyi niyo rangamuntu ye twagiye yarakuze cyane imyaka 94 ariko nta naho yari kujya yaragikomeye barabirinduye bashaka amatera agwa yunamye abura umwuka ndebera nawe hari abatazi rero irangamuntu za kera uko zari zimeze njye ashimiye leta yakuyemo ibi bintu ni ukuri tukaba dufite irangamuntu wigendera uko aho wageraga hose iyi yarakurangaga iyi rero ni ya komine Masango nababwiye Masango twari aha ngaha ikintu kinshimisha ni aba bana b'imfubyi nagiye mpumuriza ndi umukansera kuva nakoraga nk'umuvolonteri kuva 95 bamaze uwitwa John Gakwandi John yashinze umuryango bita Soresi niwe wampumurije ndi mu ba mbere bahumurijwe hanyuma nagiye mpumuriza abandi ndi umuvolonteri kuva 95 kugera muri 2000 rero njyayo gukorayo ubu niho nkikora kuva muri 2000 ndi umustafu aka ni akana rero karokokeye Bugesera bari baratemaguye barazaga nyine bakarira ukabaha umwanya bakakubwira niba hari ikintu gihumuriza umuntu ni ukubona ukumva naho mba mwumva bituremereye rimwe na rimwe tukarira ariko byibura ukagira ukumva mu rwego rwo kongera kwiyubaka hari intambwe imaze gutera isobanurira muri make intambwe imaze gutera ni uko ntagihungabana ntabwo nzigera njye indera ariko mbere byarashobokaga ko nzajya nterwa ziriya nshinge zindi Mais
mu rwego rwo kongera kwiyubaka hari intambwe wabumaze gutera ese wadusobanurira muri makeya intambwe ya mbere nuko narahumurijwe mbere numvaga gupfa bindutiye kubaho ariko kandi nkumva ibitekerezo byanjye nibyo nabonye uretse nabanje bapfuye nabandi nagiye mbona ariko twabonye ibintu byiturunaga mu bwenge bwacu kumva umwe umwana umwe yakubwira uko byagiye n'undi yakubwira uko byaye naho ubwawe nabandi tukumva tuzagendera tukaba abasazi ndashimira Imana yo mwijuru ko yatubaye bugufi kaduhihumure ikindi niteyeho intambwe cyo gutera intambwe abo bana abantu barambwiraga bati bazakurwana na bwaki ntugire ngo ni yamata ntugire ngo ni bya biryo ntugire ngo kurerera aba bana I Kigali bajyane muri Oruferina ntabwo najyanye abana muri Oruferina narabareze wari mukuru witwa Claudine twaramushyingiye Sylvia muramukazi wanjye naramushyingiye yarapfaka yari yagishyingirwa umugabo wacu nyine ariwe muri umuna w'umugabo naramushyingiye Claudine namuvuze hanyuma Françoise wa muri umuna wanjye ubarimo masters nabashyize mu ishuri hanyuma muri umuna we Francine arangije secondaire Donatien mwisengeneza ararangiza ubu ariho arandika igitabo utubyinirira amatibore ariko ubundi ne Eugenie ari butare mu wa kabiri muri UNR urumva narambere yatangiye university urumva rero kurera abo bana ni Imana yabinshoboje ntabwo ari ubushobozi bwanjye ni Imana yabinshoboje babasha kwiga hanyuma ikindi navuze ngo ubwenge bwanjye ntabwo bugomba kugarukiraho descanseni niba yarampaye kwiga secondaire baraducikirizaga amashuri ku bw'ubwoko nari D5 ni ukuvuga secondaire y'imyaka 5 nta humanite nta ntaki ndatekereza ariko ubundi kwabana Farije maze kuba mfasha muri secondaire nzarushwa nabo muri université ubwo Farije igiye kubandihira aya mafaranga nabarihiraga muri primaire reka nange ndebe uko nabigenza hari ibintu bita candidat libre sinigeze njya mu ishuri rya candidat libre naravuze ngo reka njye gukora ikizamini cya leta ndebe ibyo nibuka menye ibyo ngiye kwiga n'ibyo ntagiye kwiga ndagenda ndibuka rimwe nageze yo nyine tugiye gukora exam abana barambira bati mukecu bati wayobye bateze bati uje kugira ute bati batanukiye kujya muri caisse sociale ndabwira nti nimumbabarire cyane muzasanga nanatsinza ahubwo ntariko nje kureba ibyo ntibuka n'ibyo nibuka nyuma ya genocide mu byukuri twahuye na genocide ariko nyuma ya Imana yatweretse ko batayishe nkuko babivugaga ko tukiri kumwe nayo ni ibyaha by'abantu byatwiciye ariko Imana irarengana rwose noneho ndagenda ndakora ngira ngo ndebe baje kumanika batsinze nsanga ndimo natsindanye n'amanota menshi ane n'ibice 18 ntarigeze niga ari n'imbaraga z'Imana nanone nanone ndicara ntariko harya imanite nayize ngo bizagende bite naho data yapfuye cyangwa umugabo wanjye cyangwa abana banjye rekana abantu baze nta wundi ufite ubwenge baze bavuga ngo naba lisansiye ubu ndi muri université mu mwaka wa gatatu ndi mu gihembwe cya kabiri hari abo mbibwira bagaseka batese ubwo ni ukuri tugomba no gufasha guverinoma yacu umwanya yaduhaye ntitupfushe ubusa no kurekipera ibyo twatakaje tukabirekipera niba hari impa hari uburyo ngubwo nagiye muri université nabwo ngerayo nagiye narabihisha abantu umwaka wa mbere ntindareba nimbona binsinze ninyonyombere nigarukire ariko ndakubwiza ukuri mu mwaka wa mbere natsindanye amanota 78 n'ibice 6 hanyuma ndakomeza ubu ndi mu gihembwe cya kandi mu mwaka wa gatatu buriya ndabona nzarangiza muta hari ikibazo rinda kuko bazere ko ndumva nta mpamvu yacyo ko numva ufite icyizere cy'ejo hazaza cyane n'iki cyose nenda kukubaza ariko mu byimaze kumbwira ndumva wampaye igisubizo ntarakubaza mfite icyizere naje guhurwa ndavuga ngo nta nubwo zongera kurya inyama yari yarambwiye ngo azarya brochette ntazashi kandi koko nakwibuka n'abantu bagiye bapfa ndeba n'inyama bataga n'amagingo nayo asirya inyama narazihuzwe bakambwira ngo ni trauma iramaze yaba trauma yambuzaga inyama nta kindi namata hanyuma dr yambwira ati amata wikwiyica nkategereza inka zanjye bafumuje nkategereza abantu bose bazi ubworozi bwo kwa Placide barabuvuga ngo nazo zirakungura none ndavuga nti ariko
harya data ko yari yaratubwiye ngo aduhaye umurage w'amata ubunandukanye n'amata burundu giye korora ndagenda ku isamba inyanza mpashyira akazu kiramo umushumba kirayi nk'imwe imana inyereka ko kiri kumwe nanjye nta yabyaye ikimasa rimwe inyana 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 ibyaye inyana inyana ubuzima ziko 25 nahaye impfubyi zimwe ho ba Sofia bo nabandi nabona ko leta ubu ni 25 ziriyo kandi ni ukuri ziragirwa n'Imana uburazi n'abazibereyeho ko zitamera neza ariko uhageze wakumirwa butari duhura nzakwereka amafoto yazo nawe nugira icyo wibwira uzaza umbwire nyine tubikemure nk'umumama nka nyogosenge hari ubutumwa bwihariye wifuza gutanga ku bazumva ubuhamya bwawe ubutumwa bwa mbere na mbere ni ugukunda Imana Imana yo mu ijuru iriho twabyanga twabikunda iriho Imana yahanze byose kuko n'imigambi yayo harakaririmba bajya bavuga ngo iyo tamba hafi murengezi manaramanutse ngikuzimu weme kuzurandwa nirira kunesha n'ukwawe murengezi imigambi imigambi yawe sigiy'abantu imigambi y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu bo baravuze ngo dutsembe Imana iravuga ngo oya agace gato kari gusigare nyamara icyo ni kimwe ikindi njya ndebe ibyo bintu nanyuzemo nkavuga ngo mana atari wowe ninde wari kunkura aha hantu nta mwana w'umuntu wari kuhankura ubutumwa ntanga nta dini mbabwiye twapfaga amadini araho ahubwo hari ubwo wakizwaga n'umudivanti tugakizwa n'umupo idini riba mu mutima mwana wama idini riba mu mutima nta dini nakoherezayo abapadiri b'Inyanza Bosco yirirwa handi na Nyangezi na Matayo bishwe na n'undi mupadiri mugenzi wa abapasiteri b'igitwe bishwe n'abapasiteri bagenzi idini riba mu mutima idini ni urukundo nta dini ariko Imana yiriho ikindi ni ukuri muri twebwe harimo Roho Mutagatifu cyangwa umwuka wera ukubwira muri twebwe habamo amajwi abiri tujye twumva ijwi rizima burya n'ujya kwibara avuga ati kandi urafatwa inindi rikavuga nakako ibyo ntiyakize iteka habamo amajwi abiri ugiye gusambana urarandura reka sidasirica ukaba muri ibyo ngibi nyamara nunihana reka konsekanse z'icyazi zizakubaho ushobora kwihana ubusambanyi ariko waramaze kwandura icyo nshaka kukubwira rero nkamwe mukiri bato ni ukuri mumbabarire ujye wiganirira n'Imana wumvire n'umwuka wera cyangwa se Roho Mutagatifu ijwi riba muri wowe ry'icyiza riza ryo rituje ntabwo ndi wambwiriza oya riza rituje niyo mpamvu kenshi twumvira rya rindi rikatura hari amajwi yatuzagamo akavuga ngo gupfa bikurutiye ko se wakwiyahuye nigeze gupanga kwiyahura nageze no muri soresi napanze uwo munsi nshaka gusaho nzasigara mbere nyuma rero mbonye Denise na Dieudonné ndavuga ngo ubuzima burakomeza ngeze no muri soresi bampumurije uwo mugabo witwaga Kwandi niwe washinze soresi akaduhumuriza akareka tukarira ariko akatubwira n'ijambo ry'Imana bitari idini oya rero icyo uzumva ubuhamya azamenye ku Imana iriho ko hari agace gato reka burya nababwira n'inkotanyi za Imana yabonye ko zigiye gutabara izambika imbaraga izambika imbaraga barwana mu buryo budasanzwe ni iyo mana kuko yari yabonaga intego bafite icyo ni kimwe ikindi mubazumva ubuhamya ni ukuri umututsi yarabonabonye umuhutu yarishimishije arya inka atoroye kandi ntibanywa amata disi ntibazorore ngo banywe amata y'iteka bakarya inyama z'umunsi umwe umuhutu yarishimishije arabaga abantu araca ibihangano bora amaso aridagadura ku muntu yaridagaduye ku bakobwa n'abagore umutindi utayuhagiraga simvuga birebire baridagaduye basarura imyaka batahinze baridagaduye umututsi agira akaga kandi ntacyazira azira gusubwoko bonyaba baravuga ngo turiya mukobwa mbere yasambane imuvaneho yo gukomeza reka da bakavuga ngo uyu ni umututsi uyu ni umututsi hari aho nageze ndanga muntu narayijugunye umugore umwe ararahira ati musanze uyu muntu atari umututsi mwangare ndambwira ariko wa mugore we usanze nagutwariye umugabo usanze nakwibye iryo ni ikosa uri kubwira abantu ubwo nta soro ufite rero abantu bazize ubwoko bwabo batihaye iyo biba no guhitamo burya amashyaka wahitagamo ukaba warizira ari wowe warihisemo
ariko umututsi abana bato nakubwiye ko nagarukiye ku cyobo hari umwana wavugaga nzabareka kuri papa kandi bamaze kumwica hari bavugaga ati sije wakoze pipi ku buriri agira ngo nukwisoba ku buriri hari undi wavugaga ati wambabariye ko mama yaguhaye amata wambabariye ko papa mbese sinzongera kuba umututsi ntavuga ati sinzongera kugira ngo wumva ari icyaha umututsi yarababaye yarababaye inkuru mbariranira tuba ndababwira ibiyenda mukababaraho gato ariko hari ibindi umuntu yavuga umuntu akikorera amaboko akiruka rero iyo mana yaturokoye ni nayo ikiturinze ikindi muzagire neza uzayisanga imbere nugira nabi nabwo uzasoma ubuhamya zirinde gukora nabi ikindi muzarwanye ho kugira ahantu hongera kuba genocide nabo tutazi genocide ni ikintu kibi ni icyo wumva tutakubajije wifuza kutubwira kintu mutambase byose ko wabimbajije ra kintu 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 mutambajije ni ndumve byinshi mwabimbajije byinshi mwabimbajije ndashimye Imana kugenda inteza intambwe ikisigaje kunkorera ni ibintu bibiri no gushyingira uko twabisha bakuru ubu sindashyingira sinzi umwuzukuru sinzi ubukwe kereka uwo mwana w'imfubyi nashyingiye umwe hanyuma nsaba Imana rero ngo ibateze intambwe abana batere intambwe ariko ubwo bamaze kwiga nyine ubwo nabo birashoboka ikindi kintu kindi numva ari ibyo ndasaba Imana kugira ngo abana banjye bazashake nkiriho ndeba ubukwe ikindi ni ukubona aho kuba ariko numva nteganya iyandi nzira hafite nibyo nta bindi numva ikindi dukundane tugende dusahidirana dufashanya ndumva ari icyo murakoze mama murakoze nawe.